ikibazo nari mfite harimo umwe usa nkaho yakivuzeho cyari cyo kubabaza niba hari gahunda yo kuza gukorera politike mu Rwanda kuko rimwe na rimwe iyo urebye abanyarwanda bana badafite icyizere cya politike ikorerwa hanze kuko abenshi babona ari ibintu abantu bahora bavuga ariko implementation yabyo ntikunde ishyirwa mu bikorwa byabyo ntirikunde ariko mwakigarutseho muvuga ko ari cyo mugamije ubwo nageraga ngo nyine niba kuko gihari mwagishyiramo imbaraga kuko n'abatwari barahari bakora politike nubwo biba bitoroshye ariko baragerageza hanyuma ikindi wenda nabaza iyo leta y'u Rwanda bayibajije ku bantu bari hanze batavuga rumwe n'ubutegetsi akenshi kunda kugaruka ku bibazo bya bamwe na bamwe najya ngo mu wenda reka mbifocusingeho nkaho bavuga bati abantu bari hanze nabagiye bahunza ubutegetsi kubera amakosa wenda bakoze muri guverinoma cyangwa se muri leta uko babaga barimo abandi bakavuga bati ni abantu bakoze genocide yakorewe abatutsi 1994 abandi ugasanga bari kubahuza nyine n'ibibazo umuntu ashobora guhunga kubera ko afitanye ikibazo n'umuntu runaka ariko kuba yagaruka mu Rwanda akaba hari ibyo yishinja ese mufite gahunda cyo kugaragaza no kuba hari abantu baba bari hanze bafite ariko ibyo bakurikiranye ariko bari muri opposition bityo binatuma leta uko umuntu abibona abone idafite gahunda yo guha abantu bari hanze cyangwa abopoza umwanya wo kugira ngo baganire bizagenda bite ko gahunda yanyu ari yo kuganira kurusha kureba izindi gahunda muravuga ko nta yindi plan B hari ni ikibazo nagira mbaze ni cyo ngicyo Ben Mugisha yari yabajije na Brian bombi usa n'abisubije byose mu gikuri wenda nahajije Ben ijambo akavuga agatanga igisubizo kimwe kuri kiriya kibazo cya nyuma cya Ben Mugisha aho abaza tese mwe muri hanze ko mu Rwanda abantu bahonyorwa bakicwa mukore iki cyangwa mufite mugambi cyo ibikorwa byo gutabara abanyarwanda Gilbert mwene data wagisubiza Ambassador Jamari urakoze nange wenda kubera impamvu z'igihe cyagenda gisubiza mu magambo make ashoboka icyo navuga cyambere nuko wenda urebye mateka y'u Rwanda ishyaka uyu munsi riri ku butegetsi rya FPR ryatangiriye burya gukora mu mahanga bivuze ko gukora mu mahanga bitavuze kuguma mu mahanga ahubwo ishyaka rikorera mu mahanga iyo gukorera mu gihugu bidashoboka ariko rishobora gufata ubutegetsi muri cya gihugu nyine rivuga ko riri gukorera politiki nicyo nabwira abanyarwanda kandi nicyo ngicyo turimo gukora iyo twahuye tukayamwe ni ukubera yuko hari icyo tugamije kuba rero dushobora guhura ni ukubera ko ayo mashyaka akorera politiki mu mahanga hari kandi gukorera mu mahanga ni ikibazo nyine kigaragaza uburyo politiki yo mu Rwanda iteye ko nta rubuga rwo kuhakorera ruhari hano navuga yuko icyo twabamenyesha ni uko kuriya wenda batekereza ngo hari ibintu abantu baba batakozeho yatanze urugero avuga ku bya barafinda avuga ku bya karasira ariko wenda buriya aganiriye na barafinda ushobora gusanga barafinda abibona ukundi no gushaka kuvuga yuko barafinda ashobora kubazi ko hari icyo byamufashije ariko burya hari ibintu abantu bakora wenda ntibabishyire ku mugaragaro kubera imiterere yabyo ariko bikaba byakozwe ndumva nawe ambasada wigeze kukivugaho ko hari ibikorwa byiza bikorwa ariko utajya ku mugaragaro ngo ubwire abantu ngo dore burya ibintu turimo kandi rero icyo nababwira ni uko icyo abantu bakwiriye kumva cya mbere ni uko ibihugu burya biyoborwa n'ibitekerezo kandi uyu munsi ibitekerezo tugamije ibyo twese turimo guhurizaho imbaraga ni ukureba ukuntu twakuba ku bumwe ubumwe bwacu abakora politiki ubumwe bw'abanyarwanda imbaraga mu yandi magambo zituma tugenda tugafata ubutegetsi mu gihugu cy'u Rwanda kandi tukabufata ari ukugira ngo u Rwanda rube igihugu cy'amahoro demokarasi uburumbuke igihugu buri munyarwanda yumva afitemo ijambo n'ubwisanzure kuva nicyo ngicyo navuga rwose mubwira yuko twebwe icyo tubona none ahangaha kandi twavuga nuko dushimira by'umwihariko abayobozi
b'amashyaka ya politiki b'abanyarwanda babanye natwe muri kiriya gihe ndetse n'abayobozi b'imiryango ya societe civile twabanye babanye natwe kubera ko iriya nama twakoze ni ikigamije ni uko tureka gukorera amahanga tukajya gukorera mu Rwanda ni ukuvuga ko kuba bari mu mahanga birafasha n'ubundi mu kugira ngo abanyarwanda ejo habo heza he kwibagirana kuko hari abantu bafite ku mutima kandi bashyiramo imbaraga kugira ngo tufashe ndumva ari icyo navuga kandi ndabashimira cyane rwose urakoze cyane mwene data ndagira ngo nongereho kantu gato ku byo ambassador Charlotte yasubije Ben Mugisha ni ubutumwa naha abavandimwe bacu b'abanyayuganda iyo guverinoma y'u Rwanda cyangwa Perezida Kagame cyangwa abamukorera bavuga ngo bateye muri Uganda bajya kwica abaturage kubera ko hari abantu bo muri opposition barwanya leta bahari ikinyoma gikomeye cyane kuko waje ko kubangamira gahunda za diplomasi y'u Rwanda muri Uganda ubwo ni mu bitekerezo namwe mwisubize Kizito Mihigo Ben Mugisha uramuzi wari umuzi Kizito Mihigo bamwishe kubera ko yavuganye na ambassador Charlotte bamwishe se kubera ko hari umuntu wo muri opposition wari waje Kigali akabonana nawe bari bose bafunga bica barafinda bamujyanye ndera kumutera inshinge bamuhora ko akorana n'abantu bo mu mahanga biriya rero bavuga ni urwitwazo muzatubwirira abavandimwe bacu ba Uganda muti abo mu mashyaka no mashyirahamwe yigenga y'abanyarwanda bakorera hanze batubwiye ko tutagomba kumva propaganda iturutse i Kigali ivuga ko batwica kubera bariye ni leta ni imiterere y'iriya ngoma bakunda kwica cyane kandi murabizi mwe bakunda kwica umuntu wese utavuze rumwe nawe baramwica mubare yewe n'uwavuraga Perezida Kagame Dr. Gasakure nawe baramwishe none se nawe yari yakoranye n'abantu bo mu mahanga ni urwitwazo musobanurire Baganda ko biriya byose ni urwitwazo kugira ngo bakomeze batere abanyarwanda n'abaturanyi babo ubwoba kugira ngo biriya bintu byo kwibona no kwishyira hejuru y'abandi aba ari byo by'imikwa ntabwo ari twe tuzabyemera ntabwo bizatubuza gukomeza gukora ibyo tugomba gukora ngo ni uko avuga ko hari abantu bashobora kutuzira noneho nimutekereze tubigaragaje cyane tukavuga tuti Karasira barafinda buri munsi noneho bavuga ati bariya abantu reka nimubadimbure kuko baragambanira igihugu cyacu ntabwo bizatubuza kubashyigikira kandi turabikora kuko mwene data arabivuze ibyo dukora byose ntitugomba kubigaragaza aho ngaho rwose Ben Mugisha utubwirire abanyarwanda ko ari aho duhagaze ko twebwe tutazinduwe no kujya gutera igihugu cyacu cyangwa ngo tuzane intambara imena amaraso ariko murabizi ko hari aho bigera kababuro k'abantu no kukatuma bakora ibintu batatekerezaga rugikubita nta plan B dufite plan B plan A yacu ni nta mahoro ibiganiro plan B nta mahoro ni ibiganiro na demokarasi that's all ubwo rero nagira ngo dukomeze duha abanyamakuru ijambo nabonye ku rutonde hari Theonest Nsengimana niba agisabye ijambo hakaba na Serge Ndayizeye na Jean Ngendahimana twabakurikiranya dutyo uko basabye ijambo Theoneste uretse gato ndaje icyo nashaka kuvuga hari abo nabonye batanze ibitekerezo bati abanyamakuru babajije ijambo mu buryo mu ncamake noneho natwe tukabasubiza mu ncamake byatuma hari wenda bari ku rutonde tubarangiza kuko amasaha twari twihaye ubwayo yagiye ariko ubwo ni ukugira ngo wenda bake babasigaje kuvuga umwanya tuwucunge neza kwanza ari njye warikoze mvuga ngo ntihagire uniganwa ijambo Theoneste rero
nguhaye ijambo baza ibibazo ufite ku mutima murakoze cyane ndabashimiye cyane kandi ku kiganiro cyiza mwatugejejeho ikibazo nari mfite harimo umwe usa nkaho yakivuzeho cyari cyo kubabaza niba hari gahunda yo kuza gukorera politike mu Rwanda kuko rimwe na rimwe iyo urebye abanyarwanda bana badafite icyizere cya politike ikorerwa hanze kuko abenshi babona ari ibintu abantu bahora bavuga ariko implementation yabyo ntikunde ishyirwa mu bikorwa byabyo ntirikunde ariko mwakigarutseho muvuga ko ari cyo mugamije ubwo nageraga ngo nyine niba kuko gihari mwagishyiramo imbaraga kuko nabatwari barahari bakora politike nubwo biba bitoroshye ariko baragerageza hanyuma ikindi wenda nabaza iyo leta y'u Rwanda bayibajije ku bantu bari hanze batavuga rumwe n'ubutegetsi akenshi kunda kugaruka ku bibazo bya bamwe na bamwe najya ngo mu wenda reka mbifocusingeho nkaho bavuga bati abantu bari hanze nabagiye bahunza ubutegetsi kubera amakosa wenda bakoze muri guverinoma cyangwa se muri leta uko babaga barimo abandi bakavuga bati ni abantu bakoze genocide yakorewe abatutsi 1994 abandi ugasanga bari kubahuza nyine n'ibibazo umuntu ashobora guhunga kubera ko afitanye ikibazo n'umuntu runaka ariko kuba yagaruka mu Rwanda akaba hari ibyo yishinja ese mufite gahunda cyo kugaragaza no kuba hari abantu baba bari hanze bafite ariko ibyo bakurikiranye ariko bari muri opposition bityo binatuma leta uko umuntu abibona abone idafite gahunda yo guha abantu bari hanze cyangwa abopoza umwanya wo kugira ngo baganire bizagenda bite ko gahunda yanyu ari yo kuganira kurusha kureba izindi gahunda muravuga ko nta yindi plan B hari ni ikibazo nagira mbaze ni cyo ngicyo urakoze Sengimana Theoneste batamuzi ndakeka ko Theoneste ari ikinyamakuru gikorera kuri YouTube cyitwa Umubavu TV dufite n'ikinyamakuru cyandika cyitwa umubavu.com ubwo byose ni ibinyamakuru byacu ni nacyo mbere y'umuyobozi turabimenye kandi bigomba kuba bifasha abanyarwanda kumenya ibera mu gihugu cyabo turagerageza ikibazo cya mbere rero utahuka gukorera mu Rwanda ibyo bintu niwo mushinga wacu mu by'ukuri niwo mushinga wacu ariko nanone ntitugomba kubegirwa ko ubutegetsi buri mu Rwanda ni ubutegetsi bugendera ku bwicanyi ndetse no gutaha ngo tujye gukorera mu gihugu cyacu n'ushatse gusohoka baramwica kandi wenda nta kibi kirimo umuntu ushaka gutembera hanze bati aradumye agiye kutugambanira mureba bapfa buri munsi mbigarutseho nongere kugira ko umusore umwana wacu Kizito Mihigo bamwishe ngo yashatse guhunga bavuga ko ngo bamufatiye kuri kilometero zirenga 10 zuka u Burundi leta ikora ibyo ikica umuntu noneho mutekereze umwe muri twe aramutse ahakandagiye ndubuke ukuntu umwe mu banyapolitiki ukorera hanze Padiri Thomas yashatse kujya mu Rwanda kabiri kose bakamutangatanga ubwa mbere bamugaruriye i Nairobi ubundi bamugarurira i Buruseli mu byibuke hari undi nawe washatse kujya kwiyamamaza cyangwa kwiyandikisha ngo akore politike bamwima impapuro zo gutaha ubwo rero nanone twongere tuvuge ko ari urwitwazo twembe tuzataha nicyo gituma turi kwishyira hamwe nicyo gituma dukora gahunda hamwe kandi bariya bose ziriya mpimbanyi ziri mu gihugu zitanze mu buryo bunyuranye ariko bose ni impirimbanyi bitanze bameze nk'abemeye gupfira u Rwanda n'abanyarwanda turabashyigikiye igihe cyose bizaba ngombwa tuzabashyigikira tuzabafasha tuzanabavugira aho turi hose mu mahanga ubwo rero gahunda niyo plan B niyo yabihari ntabwo nayikubwira mbabarire Theoneste kandi ntabwo ariyo tugamije mu by'ukuri ikibazo cya kabiri ni cyerekeranye na nyibutsa gatatu
byasaga nibifatanye mu byukuri ikibazo cya kabiri nari nabajije ni ikigendanye n'uko leta y'u Rwanda iyo hari nk'ubajije ikibazo cy'abanyarwanda baba hanze y'igihugu bavuga ko batavuga rumwe n'ubutegetsi akenshi kunze kuvuga ko harimo abafite ibyaha bavuye mu Rwanda bakoze wenda abari bari muri guverinoma muzabyumva bavuga bati hari abagiye banyereje imitungo ya leta hari abibye leta barabivuga abandi bakavuga bati abantu bari hanze na abantu bakoze genocide yakorewe abatutsi 1994 ugasanga nta buryo buhari bwo kuba yakwemera kuganira ukurikije nibyo bisobanuro ibitanga mwebwe niki muzakora kugira ngo muyigaragarize ko abanyarwanda bari hanze ari abanyarwanda bafitiye neza igihugu bakunda igihugu kandi bashaka kugira ngo batange umusazi mu kucyubaka murakoze koze cyane honesty aho naho nakubwira rwose ko ibyo ni ibintu by'urwitwazo iyo uvuye muri FPR mutumvikanye batabashije kukwica iyo bazi ko batakurega genocide bavuga kuri igisambo bakavuga ko ushobora kubahorisha abantu ariko atari genocide kugira ngo bakwanduze hari n'umuntu nigeze kumva bavuga ngo yibye inka z'abaturage umuntu wari minisita izo nka z'abaturage hose umuturage yibye inka ninde uwo muvuga ngo yibye amafaranga ya leta yabibye ryari yayafashe ate yagiye muri banki kuyaterura se cyangwa byagenze bite ni kuki mutamurega ngo aburane ibyo ntabwo bibare ibyo ngibyo icyo baba bashaka ni uko bakwanduza bakagusiga amase ikinyoma kigakomeza nyine kikemerwa n'abemera gito ariko ubundi ese bo ko muzi ko abenshi batashye muri 1994 bari impunzi abarwanye muri RPF bari impunzi mu Rwanda hari ubwo babitaga inyangabirama babita inyenzi bavuga ko bishe abantu muri 1959 na nyuma yaho ariko ntabwo byatumye leta y'u Rwanda itageraho ngo iganire nabo isinyane nabo amasezerano ni ukuvuga rero ko twebwe ibyo tutagomba kubyitaho mu by'ukuri kuko erega reba hafi yawe Donesti rero nk'abanyamakuru banyereza abanyamakuru bakiri bato bakoze akazi kabo ko gutabariza no guhuriza abanyarwanda abasenyerwa amazu abatwikirwa amazu abafungwa hato na hato bariya baba bakoze iki babanyereje amafaranga ya leta se ariko ntibabura impamvu ngo bagerekaho abanyarwanda bari mu gihugu bagomba kumenya ko ibinyoma bya leta iyobora igihugu muri iki gihe batagomba kubyemera akenshi abavugwa n'abantu baba bagaragaza ibikorwa ushaka kugeza abanyarwanda ku mahoro no kuri demokarasi hari benshi bashobora kuba baragiye bakoze n'ibyaha koko ariko bicecekeye abo ngabo ntabwo ingoma ya Kagame izabavuga ibavugiye iki se nicyo gituma nkubwira ko twebwe akazi kacu ntabwo ari ak'abapolisi ko kuvuga ngo uriya yakoze iki uriya yakoze iki ababisha babi abantu bakoze ibintu byinshi biri mu gihugu cyacu abenshi n'abari ku ngoma ya FPR n'abari mu butegetsi niba bashaka kugira ngo boze u Rwanda ingeso mbi zive mu nzira bazabanze bahere muri guverinoma n'ibindi ubwo ni icyo nagusubiza kugira ngo bidatinda cyane nta programme dufite yo kurwanya abanyarwanda barigwa na FPR kandi tuzi ko ibabeshyera kenshi niba hari abo ikeka ko itabeshyera izabarege mu bucamanza bakurikiranwe ntabwo bavuga ngo umuntu n'umwicanyi nyamara wajya kubona ukabona baruharwa bazi ko bakoze nka genocide muri 1994 ukabona nibo bari i Kigali bahoberana na bakabarebe n'abayibingira n'abandi baba batumije ngo muze murebe u Rwanda ukabona bafatanye ku ntugu basangira champagne abantu twese tuzi ko bishe abanyarwanda muri 1994 abo nibo bashyira ku ibere bagahinduka inshuti bimenyekane mbaye ndakiye aho kugira ngo duhe ijambo Serge Ndayizeye nawe agira ibibazo abaza
Ambassade, ndumva hari akantu gato nshaka kuvuga mu gusubiza Theo kuko kiriya abajije ni ikibazo gikomeye cyane bisa nkaho buri muntu wese utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa FPR bamubonera ibyaha wenda ubwo ari njye uri kuvuga reka nitangeho urugero turimo kwiyamamaza mu 2017 dushakisha imikono habaye ikintu cy'igitangaza na n'uyu munsi ntarumva ukuntu gishoboka bakavuga ngo mu mikono ngo Diane Shima Rwigara yatanze ngo hasinyemo abantu bapfuye ariko icyo kintu ubundi mu bwenge kitanumvikana ukuntu cyakora bakivuga no kuri njyewe Diane bakavuga ngo yasinyishije abantu babiri bapfuye nge bavugaga ko ari umwe ngo Diane ntabwo mu byukuri abantu timu zacu zari zimwe buri wese yakoraga ku rwe ruhande n'undi agakora ku rwe kugira ngo rero abanyarwanda babyumve uko buri abutegetsi bukora ibyo Diane byagiye mu rukiko noneho kubera yuko nyine hariho biriya bavuga abantu bakora bari hanze ariko byingira kamaro gusobanurira hirya no hino amahanga yuko ari akarengane bigiye mu rukiko biba ngombwa ko bagaragaza yuko bya bintu baregaga Diane ari akarengane ari ibinyoma Diane Shima Rwigara abumwere kumugaragara uyu munsi cyo cyaha cyo gusinyisha abantu bapfuye ntago kigeze kimuhama mu rukiko kugira ngo abantu bumve ko ubutegetsi bukora n'ukuhe uyu munsi nabonye inkuru banyanditseho yaciye ku gihe.com irimo kumvugaho ngo gusinyisha abantu bapfuye bya bindi baregaga Diane Diane ko yabashije kujya mu rubanza akabitsinda bamuregaga abantu babiri ubu ngewe Gilbert mwene data ninge noneho barega gusinyisha umuntu umwe simbitsinde nukuvuga ariko nyine kuko bagomba gushaka ikintu bakuvugaho uri abarebye muri file yange bumva icyo ngi cyari cyo kintu babonye ariko icyo bibwira abanyarwanda nukuvuga ngo nta kintu bafite ariko iyo nta kintu bafite bashaka ikintu bahimba kuko bumva yuko bagomba kwereka abanyarwanda ko buri muntu yanduye icyo rero numva aricyo nasubiza Theo nuko n'uburyo ni imikorere y'iri ya leta bituma rimwe na rimwe tutanamenya ngo uwakoze ibyaha n'uwuhe kandi ubabishyira n'uwuhe kuko ishaka kwerekana ko bose ari abanyabyaha nubwo wenda nemera ko bose bashobora kuba atarabere ariko bose si n'abanyabyaha numva ari iyo sura twaha abanyarwanda kuri bene ibyo bibazo kugira ngo bamenye ukuri abutegetsi gukora murakoze murakoze cyane mwene data reka mpesereje ndayize ijambo nawe abazi ibibazo bye murakoze ambasada reka bashimire ku by'umwihariko tumaze n'igihe amasaha abiri presque agiye kuzura ndagira ngo ngaruke ku tubazo nka tubiri dutatu twihuta n'utubazo two kugira ngo wenda usobanure neza hari ijambo mwakomeje gukoresha ko mushaka kujya gukorera politiki mu Rwanda ese iryo jambo ko nakomeje kuryumva murivuga ni icyemezo mwafashe muri iyi nama yanyu n'iyo miryango 39 cyangwa ni cya gisubizo gisanzwe kivuga yuko dushaka uburenganzira bwacu bwo kujya gukora politiki mu Rwanda icyo wenda ndagira ngo cyumvikane kugira ngo hano nzi neza ko turi dufite amashyaka ya politike dufite imiryango ya societe civile niba muvuga ngo turashaka gukora politike mu Rwanda mwacyumvikane mu rwego rwa platforme cyangwa platforme zirimo hano zo zibitekereza wiki niba ari icyemezo umuntu yavuga ati turashaka gukora politike mu Rwanda Jibe ni umunyapolitike avuye ejo bundi yaje akiza amagara ye ese yambwira ko noneho urubuga rwa politiki rufunguye agiye gusubira gukora politiki mu Rwanda ndagira mu kintu mu gikarifayinga cyumvikane neza kidafatwa nabi ariko muri tuzi neza ko icyo dushaka no gutaha twese mu Rwanda ntabwo tuzakomeza kuba impunzi ikindi wenda ngira ngo numve ko ari cyo mwakivugaho muri ndahabi yabajije ibibazo nubwo wenda mwavuze ngo ntimubisubiza ngo wenda nibanga ngenda rero ngasanga nta banga ririmo muri ndahabi yabajije ibibazo abanyarwanda banyotewe no kumva ibisubizo byabyo ntibisaba yuko wenda mujya muri detail y'icyo muteganya gukora ariko nye nsanga ko hakenewe erega na siroga nshyashya kugira ngo abanyarwanda babe mobilize kuko niba nta na siroga nshyashya ihari bridge ifite ntabwo tuzahora gusa tuza ngo mutubwire ngo mwakoze amanama mwashyizeho komisiyo abantu barimo baragana bridge ni byiza yuko dushyira hamwe kandi koko nibyo ntawe utabibona ko l'union fait la force ariko nanone mu kinyarwanda baravuga ngo uburo bwinshi bugira umusururu reka rero turebe uko mu rusyo koma n'ingasire turebe
gushira hamwe turi benshi avantage ni iyihe mugerageze mwe bore neza mutubwire impamvu twari twaranuye gushira hamwe none ture bitandukanyirizo kira kibazo numvaga gikomeye wenda ntabwo twapfa kugisimbuka kuko ni nacyo abanyarwanda bibaza ikindi none ni kiraye garutseho umwiryane muri opposition muri imyaka 26 formule mumwe mugiye gukoresha ndewe kugira ngo uhagarare kuko n'ubu tuganira hari uri bucane radio atangira kwatake agusebye cyangwa kuri propaganda ibyo nabyo ni ibintu abanyarwanda bagomba kumva ko batagomba gaciro ariko kumva ko mwa bisimbuka mutabiharayitinze nsanga ko hari ikintu twabatumira sidinza abanyarwanda kandi tuba twafashe umwanya ngo tubatege amatwi nato tutware ubutumwa ku banyarwanda bisubize ikindi bona cyane twihuta ama platforme amashaka burimo David mwe muvuga ko muri societe civile mudakora politique ariko dutayiza umugozi umwe imbaraga z'i bridge zizahura n'imbaraga za platforme kuko mwakiza ama commission wenda muze konjya mu yatu akazi cyo zizakora gatandukanye n'ibikorwa platforme zakoraga bizakora na bite bizuzanya bite ese ntabwo muzamukora akazi ya bujabe niba muri platforme ziko mwakoraga igihe no muri bridge mukamugiye kubikora aho murumva mutagiye gukora akazi inshure byi gerageza mwene bora aho naho masobanure murakoze cyane urakoze Serge ndiza ariko ndiyambaza abagenzi banjye kugira ngo niba hari icyo ntavuze ba bagisubize ikibazo cya mbere twagisubije mu byukuri kuko inama yabaye kwa gatandatu no ku cyumweru ejo bundi ni inama ya kabiri dukoze umugambi wa mbere twavuze ni ugusenya inkuta zatumunze muri iyi myaka 26 tumaze mu mahanga tugerageza buri muntu gukora uruhande rwe n'undi ku ruhande rwe niba rero tubashije twese hamwe kwihuza tugavuga tuti uwo wenda naba nsubije n'icyanyuma ubajije niba tuvuze tuti umuryango runaka wari usanzwe ukora wenyine ariko noneho wemeye kwifatanya n'abandi birumvikana ko umuntu reka ntange urugero wenda rusekeje umuseribateri akagera umunsi wo gushyingirwa akifatanya n'umusore cyangwa n'umugabo cyangwa n'umugore wundi akaba bakuba ku muryango nakomeza kwifata nk'umuseribateri uwo muryango ntabwo ntuzaba azasenya vuba cyane kuko baba banywanye babavuga bati twibagirwe bimwe mu byo twarimo intege nke zacu tuzisiga inyuma ingufu tuzifatanye twubake umuryango runaka bakabyara abana bakabarera abana bagakura kugeza igihe abana nabo bazagira icyo bimarira imiryango nk'iyi rero ihuza benshi niko rugero rwiza mu gikuri hari amashyaka atari make mu banyarwanda bakorera hanze hari n'amashyirahamwe ya sosiyete sivile wabivuze abo bose basanzwe bafite ibikorwa bakora basanzwe bafite imikorere yabo ariko niba bariyemeje kuvuga bati tuve mu nguni twarimo dusange abandi dukorane ni ukuvuga ko bagomba kwemera gukora nyine bakorera hamwe n'abandi ni ukuvuga ko niba bari bafite amatsinda 20 mu ishyaka ryabo bagasanga ari ugukora ibyo bise double job cyangwa iki icyo gihe bazavuga bati reka ibyo twakoreranye iwacu wenda dufatanye n'abandi tubitunganye neza ntabwo ari ukuvuga ko bavuyeho ariko nta kundi bizagenda niba dushaka kugira ingufu dushyize hamwe nuko bigenda nta kundi nuko bigenda ntiwamaze gushyingirwa ujya wiruka abo witaga kopine kera ngo urakomeza ugendera ba kopine kandi wararongoye ufite umugore si ukuvuga ko amashyaka azaba avuyeho si ukuvuga ko amashyirahamwe azaba avuyeho ariko hari ibyo yakoraga yonyine azajya afatanya n'andi tuvuge nk'ariya mabarwa tumaze iminsi twandika dusinya kiriya ni igikorwa gikomeye kuko iyo usinya ibarwa imwe washyizeho izina ryawe ni byiza ariko iyo usinye
uri hamwe n'abagenzi ba 40-50 cyangwa se noneho ugakora na petition igasigwa n'abandi 1000 bya byongeye ingufu ntabwo twebwe twashyizeho iteme iki kiraro kugira ngo dusenye ibisanzweho nibo bagomba kumenya aho ibyo bari basanzwe bakora bigarukira icyo bazakomeza gukora bonyine n'icyo biyemeje gukorana n'abandi nibyo rero turimo turi kubaka rwose icyo kiraro kugira ngo twese kiduhuze za nkuta za dutanyaga tuzivanye mu nzira birumvikana none ko hari abashobora kuvuga bati none umwanya nari mfite mu ishyaka runaka cyangwa muri sosiyete sivile iyi none umwanya nawuta ntabwo ariko bizagenda rwose twebwe ntabwo tuje kuza uburyo abasanzwe mu mashyaka yabo no kubambura imyanya basanzwe bakora ikindi ibyo gusubiranamo Jean Claude yabivuze nabyo nababwiye ko niba twari dusanzwe turi amashyaka atanu dukorera hamwe andi atatu nayo ukwayo noneho tugahurira hamwe birumvikana ko hagomba no kubaho kubahana ntabwo umwe avuga ngo umushyize hamwe ngo mukomeze mu ryare twebwe ntabwo tuzabyemera kuko natwe twihaye inshingano kugira ngo dukomeze twubake uburyo bwiza bwo kuganira haba komeje gutera na ubundi ntabwo uzabuza abantu bafite gahunda yo gutuka abandi abantu bafite gahunda yo gusebanya niyo wagira ute niyo wakubuka ibiraro ijana bo bazakomeza batukane ntabwo rero byaduca intege twebwe tugomba gukomeza urugendo twihaye tugaca mu nzira nziza abafite umuco wo gushaka gusenya ibyubatswe byose tuzagerageza kuganira nabo ariko nanone ntabwo twabafunga kuko twe ntabwo dufite amagereza yo kubashyiramo kandi ntabwo dufite uwo muco wo gufunga cyangwa gucecekesha abatifuza gukorana n'abandi nibyo nakubwira Serge numva mbisubije byose naho kuvuga ngo twababwira ibyo dushaka gukora byose muri iriya nama ntabwo nta nubwo twabyize byose amatsinda twarayize koko ni amatsinda asanzwe ariko ahinduye inzira wenda adahuje n'amatsinda asanzwe mu mashyaka cyangwa muri sosiyete sivile ariko ni amatsinda asanzwe guhuriza hamwe ibitekerezo ni uko twumvikanyeho atsinda anyuranye yo gushakira umuryango wacu uko ni kubita umuryango ariko n'urwego nyunguranabitekerezo gushaka amikoro ntabwo ntibyagenda tugomba kugira itsinda ry'abantu badukuriye bashobora kutugira inama n'andi matsinda yandi tutakuriwa tuvuga ngaha ariko ntabwo ari amatsinda anyuranye n'ibisanzwe bikora uretse ko tuzajya tubikorera hamwe mu byemezo bishya twafashe urakoze Serge hari uvuga ko gukora politiki mu Rwanda ntabwo numvise igisubizo ni icyemezo cyanyu ku giti cyanyu ntabwo ari icyemezo cyacu kandi ntabwo bibonye muri komunike yacu twe twabivuze n'ababitubajije bavuga bati muzataha gukorera mu Rwanda ryari twababwiye ko igihe nikigera tuzabikora ariko hagati aho rero nanone ntabwo ngiye kumena ibanga aya mashyaka ari muri uru rwego amenshi afite abantu bayo mu Rwanda ariko kubera ukuntu leta ya FPR itoteza abanyarwanda hari benshi bakigaragaza imiryango yacu reka mfate nk'umuryango ibuka bose ibuka bose irengera bose si ibanga ariko dufite abantu benshi mu Rwanda ariko ntabwo dushobora kubabwira ngo nibigaragaze bishoboka icyo tuzi ni uko gusa bashyigikiye ibitekerezo duhuriyemo byo kugira ngo abanyarwanda bose bareshye ishyaka runaka naryo ntabwo rero cyangwa ubwo ari ukuvuga ngo tugaragaze aho dukandira mu gihugu ngo tujye uyu munsi uyu natanze urugero ubwo bashatse gutaha leta irababuze igitekerezo rero cyo gutaha kirahari twese nta munyarwanda utifuza gutaha mu gihugu cye ikibazo ni uko leta y'u Rwanda ikora ibishoboka byose kugira ngo tudataha n'umunyarwanda uri mu gihugu utuvugishije bakamwica cyangwa bakamufunga ngo yavuganye na kana ariko icyifuzo n'igitekerezo cyo gutaha mu gihugu cyacu kirahari niyo mpamvu tuvuga tuti impinduramatwara n'impindura mikorere
ibibera mu gihugu cyacu nitubigeraho twese tuzatahira rimwe n'abateye muri 1990 bose ntabwo bahise bataha bategereje ko inkundura yabo irangira babona gutaha amahoro yaje kuri bose murakoze Jean-Jacques Ndahimana wabaza ibibazo byawe ambassador hari ikintu nifuza kuvugaho ikibazo Serge abajije ndetse yabaye nk'ubakira koko cyo Jean-Claude yigeze kubaza avuga ati ni ryari abantu bazabona ibikorwa bifatika bintu bikava mu magambo ibintu bikava mu matangazo mbe ibyo bikoro ndumva icyo kibazo na Serge nawe ngirango ni nkaho aje avuga ati mutubwire igishyashya kiriho hariho za platform hariho bridge ibyo bintu bizakora na gute biratanga iki hari ikintu cy'ambere ndumva ashaka kubwira abantu bikorwa bifatika by'umunyapolitike nayo magambo ubundi umunyapolitike ashobora kuvuga amagambo abantu bari baryamye bakabyuka bakagira ikintu bakora umunyapolitike nako kazi ke umunyapolitike agira ijambo iryo jambo noneho rikongeramo abantu imbaraga kuko abantu babaje basanzwe bahari ntabwo umunyapolitike kikubwira ko akora ari uko umubona hetse imbunda ofete buryo ubundi no guheka imbunda hari giye tubikora kuko ibindi byatunaniye buri yakagame kuragiza abanyarwanda imbunda n'ukubera ko yananiwe ubundi yushoboye yakaba yagira ijambo bituma abanyarwanda bamukurikira atabafatiyeho imbunda noneho rero abantu iyo turi kuvuga bakeka yuko ikizagaragaza ko dushoboye ari uko natwe tuzaheka imbunda oya umunyapolitike agira ijambo biriya bakeka ngo si ibikorwa bikomeye ngo si ibikorwa bifatika ngo ni amagambo ni abatazi imbaraga z'amagambo bariya batubwira badupinga Kigali uzareba umuntu wa mbere barwanya ni umuntu uvuga ni umuntu ufite amagambo kuki abari bo barwanya ijambo ntabwo ari ibintu bidafite aho bishingiye ahubwo ijambo ry'umunyapolitike dukwiriye kumenya ngo rigira imbaraga ryari rigira imbaraga iyo hari abantu bahuje imbaraga bakavuga ngo turi kumwe noneho vuga turahari icyo rero nicyo turi gukora mu mitima y'abanyarwanda turashaka ko abanyarwanda bajya hamwe tugahaguruka tukaba turi hamwe aho ngaho ijambo ry'umunyapolitike rizatuma baryamye bahaguruka rizatuma bumvaga ntacyo bibabwiye bigira ikintu bibabwira uzakubwira ngo ibintu abantu bakora ni amagambo gusa uzamubwire ngo ntuze amagambo icyo ari cyo haba habuze abayavuga ariko amagambo afite imbaraga amagambo afite ubuzima iyavuzwe igihugu kirabohoka aho ndagira ngo rero twumve yuko icyo turi kubanza kubaka ni podium ni platform yo kugira ngo ayo magambo avugirwemo iyo rero ni ubumwe bw'abanyarwanda umunsi baje hamwe hakaboneka ijambo ryo kubabwira icyo bakora nibwo uzamenya yuko ijambo ribuhora abantu bigatuma bamenya aho bagomba kwerekera bakava mu rujijo ibintu bigahinduka nivuze gutyo kugira ngo bariya b'i Kigali bavuga ngo abantu ni amagambo gusa bazi ko ari amagambo gusa baba ari kabakayavugira mu gihugu ariko kuba bayimira nuko bazi imbaraga z'amagambo niyo clarification nashaka gushyiraho yuko akazi kacu nk'abanyapolitike ko kuvuga amagambo ako niko kazi k'umunyapolitike so ahubwo tuzashaka abanyapolitike bavuga amagambo meza ayo magambo azabuhura igihugu urakoze cyane mwene data ndagira ngo nongereho akantu gato cyane kandi ukuze neza rwose kubisobanura muri ubu buryo Serge namurinda hafi natwe twese turaha nukuri mwese murabizi hari na za platforme zagiye ziba zigatangira abantu bagasubiranamo zigatana mwari icumi mugasigara muri batandatu tuvuge iyo muvuze muti igikorwa kitari amagambo nukuri si ukwirarira ariko nagira ngo nshime byimazeyo aba duhuriye mu komite mpuzabikorwa nanone nibo navuga ba mbere ariko n'abagize amashyaka n'amashyirahamwe ya societe civile bose tumaze kubona n'amasaha arenga 30 tutaruhuka mu kwezi kwa gatanu 15 narayabaze n'ubu twamaze hafi amasaha 12 weekend yose amagambo
ntabwo ari ibyo ngibyo amagambo ni ukwirwa umuntu yidoga ntacyo akora ariko guhuza abantu usanga bagenzi bawe mugahura mukaganira ntabwo ari amagambo ntabwo ari ibigambo igikorwa gikomeye cyane n'ubuke ko Perezida Kagame yavuze ko umunsi twabashije guhura tukishyira hamwe we azava mu Rwanda ntabwo twifuza ko agenda nahagume ariko yemere ko twese turi abanyarwanda kimwe ibyo rero nibyo ngira ngo mbabwire ko ibyo dukora si amagambo nta nubwo dukunze kuvuga amagambo menshi wenda mudutumira ngo tuganire twarira nuko turi abavandimwe kugira ngo mudufashe kugeza ubutumwa bwacu ku banyarwanda abanyamahanga babumva amaradiyo none se iyo umuntu amaze umugoroba wose avuga kuri radiyo wajya kubona ukuntu i Kigali bari kumushushanya bamugize akaba impyisi se kubera amagambo yakoresheje mu kiganiro cyaryo reka dukomeze ariko rwose mubyumve ko twe nta magambo dushaka nta nayo dukeneye turi mu bikorwa ariko ni inama ya kabiri dukoze amatsinda turi kuyashyiraho ibikorwa ubwo ngubwo bizakurikira kuko nanone ntabwo dushaka guhuzagurika ubwo ngo twishyize hamwe reka dutangire dukore ibi dukore ibi dukore kandi tutarabyiga neza ntibishoboka ibyo ngibyo turashaka kubikorana ubwitonzi tugendera kuri ritime twihaye ntawe udushyizeho igitutu ariko nanone tureba cyane cyane inyungu z'abanyarwanda ari abari mu Rwanda ari n'abari mu mahanga kuko twifuza ko abanyarwanda bose bahurira mu gihugu cyabo yewe niyo batataha mu Rwanda ariko bakagikorera aho kugira ngo wumve ko mu Rwanda habaye ikintu kizuse n'ubabara nabyo birababaje koko u Rwanda ni urwacu twese ntabwo bariya bari mu Rwanda cyangwa bari mu butegetsi baturusha gukunda igihugu cyacu ntabwo baturusha gukunda murakoze Jean-Jacques Ndahimana Rwanda arakana ashaka kongeraho ambasade niyo bishoboka Serge yavugaga ati uru rwego rushobora kubangamira amashyaka n'amashyirahamwe yari asanzweho nashaka kumuha urugero ko n'ibihugu byishyira hamwe bigashyiraho ishyirahamwe nka New European cyangwa New African cyangwa Loni ariko ntibibangamira ibihugu uko bisanzwe bikora ahubwo bigafasha gukemura ibibazo bimwe na bimwe numva uru rwego rwacu ariko kamaro kanini ruzagira kugira ngo dukomeze twavance voilà urakoze cyane Claveri reka noneho duhe ijambo muto muri twe mu myaka ariko ashobora kuba sinzi ari we ari na Tonest urutundi Jean-Jacques Ndahimana uhawe ijambo urakoze cyane ndabashimiye kuri platform nziza ya Rwanda Bridge Rwanda Bridge Builders hanyuma mfite ibibazo bitatu nihuse cyane kugira ngo naza kubatindira icya mbere yakibaza umuyobozi wa Rwanda Bridge Builders iyo ndebye kuri list y'abashyize umukono kuri ritangazo mwa dusomeye nkurikije uko politiki ikora nuko abantu bavuga politiki iri Kigali aho usanga ubutegetsi bufatanije na site civile hari benshi bavuga bati ubu bufatanye bwa site civile n'abanyapolitiki n'amashyaka bamwe badaranira ubutegetsi abandi bo guharanira nambogamizi mubonamo ni gute muteganya kuzatandukanya inshingano mu mishinga yanyu hazaza mu rwego rwo kugira power and influence balance icyo ni ikibazo cya mbere ikibazo cya kabiri ndakibaza ambassadeur Mukankusi n'ubwa mbere ahari mboni hakanya kumubaza yaravuzwe cyane ko yarafite nationality y'Abagande y'Ubugande mu minsi yashize hanyuma leta y'u Rwanda baza kwimukuraho ibi ni ukuri cyangwa si ukuri amakuru mamo ni ayahe naza kubona akanya ngira ngo yadusubiza nkomerezaho akenshi guhindura ibintu i Kigali mu by'ukuri ukurikije observation zanjye bisaba diplomasi ubu abadiplomate dufite ngira ngo mu mahanga cyangwa se mu bugungiro ni benshi ko ambasaderi yavuze ko diplomasi ihari ya leta iri kutegetsa ari Machiavelike ni izihe mbogamizi mu by'ukuri zituma iyi diplomasi itaboneka kugira ngo ifashe abashaka impinduka kuzigeraho aha ndaza kumubaza niba muri bridge builders how are you thinking diplomacy ni gute muri kwitekereza mu bundi buryo nabwo byaba ari cyo gihe cyo guhagarika gufocusing aho Kigali ibona influence redirect
hanyuma mukari redesigninga the model. Icyo ni kibazo cya kabiri. Icya gatatu mbabaza mwese kugira ngo wavuze ninge muto ya simbizi mfite 30 wasanga hari undi munsi. Ni uruhe ruhare rw'urubyiruko muri iyi platform ya Rwanda Bridge Builders? Iyo urebye muri rusange ukareba uko ibintu biteye n'uko bikorwa, ikibazo cyanjye kindi nshaka kusesengura cyangwa se kusobanura. Theoneste Samu wagikomojeho ndetse na Serge Ndayizeye, hari opposition nubwo ikora bigoye iri mu Rwanda, andavuga Madame Victoire Ingabire na Ntaganda, kuba abantu mu mahanga ama networks ama platform kwishyira hamwe kugenda kwiyongera, kandi nk'uko Bwana Gilbert mwene data yivuze, akenshi ugasanga abo tubwira ijambo ni ikintu gikomeye, ijambo rihindura ubuzima, ijambo rihindura strategi z'igihugu, ijambo rigeza kunego abantu bagahindura imikorere. Abantu tubwira ko ari Abanyarwanda kandi abenshi bakaba ari i Kigali no mu Rwanda, gahunda yanyu yo gukorera i Kigali irashoboka? Dukuyeho ikibazo cy'ubwoba, kuko akenshi aba opoza bari imbere mu gihugu bakunda kuvuga ati abanyapolitiki bari hanze, akenshi usanga nabo nubwo babwira abantu gushirika ubwoba ariko nabo ntabwo barashirwa ubwoba ngo baze bakore muri ako kaga, nibura babaye benshi ibintu byahinduka. Murakoze Munyangara, niba nafashe umwanya mwinshi. Murakoze Jean Nyirahimana, nta mwanya rwose twavuze neza kandi wagerageje kurasa ku ngingo. Ikibazo cya mbere nacyumvise nubwo wenda wagarutse ku byo undi yari yabajije, ndagira ngo urashaka kumenya niba nta kibazo gishobora kuvuka hagati y'amashyaka ya politiki yo gukorana hagati y'amashyaka ya politiki na sosiyete sivile. Ibyo ushaka kuvuga ngenda ngo nkubwire ko icya mbere ayo mashyaka na sosiyete sivile twese turi impunzi. Akenshi abahuye hariya ni abantu b'impunzi, ni ukuvuga ko tudakorera mu Rwanda uyu munsi, ni ukuvuga ko hari ibibazo byinshi duhuriyeho. Nk'icyo cya mbere cyo kuba turi impunzi twese, icyo cya mbere cyo kuko twese duhigwa, dutotezwa ndetse twicwa n'ubutegetsi bwa FPR. Urebye abantu bagiye bicwa hirya no hino, ntabwo ari abanyapolitiki gusa, harimo n'abo muri sosiyete sivile. Ni ukuvuga rero ko uvuga gukeka ko ngo wowe uri muri sosiyete sivile ngo ntabwo ukora politike ngo bazakurebera izo no. Kuri bo twese turi abanyapolitike. Uzarebe na kenshi abantu bakunze gushyira mu majwi nabo muri sosiyete sivile kenshi babarega ngo bahakana jenoside, babarega ibi n'ibi n'ibi, ariko warega ugasanga banabirega abanyapolitike. Aho ngaho rero turavuga tuti igihe cyo kujya mu nguni bamwe ngo turabasibira abandi ngo turabanyapolitike, tugomba kubirenga igihe tukiri hanze, ariko nanone tutagambaniye inshingano zacu. Niba sosiyete sivile irengera ikiremwamuntu, niba sosiyete sivile iharanira demokarasi, n'amashyaka menshi kandi nako ni yose avuga ko aharanira demokarasi, ibyiza ni uko duhura twabona igice kimwe wenda kigiye guca ku ntego zacyo cyangwa ku ishobora kuzahunyora igihe kizaba cyageze ku butegetsi inyungu z'abanyarwanda, tukabwira tuti mwebwe turabona ni hahandi n'abaye nibahava ntacyo muzamara. Burya turuzuzanya, turuzuzanya, tugomba no kugirana inama, nicyo gituma twihurije muri uru rwego. Ntabwo rero twe tuvuga ko amashyaka ya politiki ashobora gushyira sosiyete sivile mu kwaha kwayo, na sosiyete sivile ntishobora kumira amashyaka ya sosiyete sivile, amashyaka ya politiki. Ntabwo rwose tuzahagarika gukorana, tugomba gukomeza inzira imwe tugafatanya, ariko buri muntu yubahirije inshingano ze n'amahame ye, kugira ngo nitugera no mu gihugu abazaba babashije kugerayo bazakomeza imirimo yabo. Noneho koko kubera ko nk'uko bazaba bari mu butegetsi abandi bari muri sosiyete sivile, buri muntu akomeza ibye, ari mu bihe bizaza ndakeka ko n'ibyo ngibyo bizaba byararenzeho, sosiyete sivile igomba kugira uruhare rukomeye cyane mu kuyobora igihugu kugira ngo demokarasi, ubwiyunge n'amahoro bigerweho.
no mu bumwe societe civile harane ibyo bintu cyane n'abashaka kandi agomba kubyemera ikibazo cya kabiri kibeje ambassadeur Charlotte ariko warangije nanone ugaruka kuri kiriya cya gahunda yo kujya gukorera mu Rwanda twabisubije twakomeje kubigarukaho tuvuga tuti mu Rwanda ni nka objectif ariko igihe condition zituzuye zo kuba zatwemerera kujya gukorera mu Rwanda urumva nta muntu wiyahura nta uri impunzi Jean umuntu ashobora kubaza ati Jean yahunze ate kandi akiri muto kuki atagumye mu Rwanda ngo afunge umwuka akazi imitsi avuge ibyo avugira hanze nkubwire ko ibyo uvuga wenda muri iki gihe birashoboka hari abanyamakuru bavuga ibintu bigahita kuko iriya leta rega yatangiye guta intege biragaragara ariko iyo mu myaka itatu ishize cyangwa ine ishize hari ibintu byinshi batashobora kwemera ko abanyamakuru bavuga cyangwa abanyapolitiki bavugira mu gihugu cyacu hari ababifungiwe kubera ko bavuze ko abanyarwanda bareshya ko bavuze ko inzirakarengane zose zigomba kureshyishwa arafungwa bacibwa imyaka cumi n'ingahe ariko ubu babigendamo bitonze kuko ntago bagifite za ngufu n'ibinyoma byabo byagiye bimenyekana isi yose itangiye kumenya ibinyoma bya FPR cyane cyane n'umuyobozi wayo ubwo ndagira ngo mpe ambasaderi Charlotte ijambo asubize ku byerekeye diplomasi ikibazo kindi wabajije ni uruhare rw'urubyiruko wenda byo nabivuga kuko erega natwe ntabwo turi abasaza cyangwa abakecuru wenda turakuruta ariko turacyafite ingufu turacyakomeye turacyafite umutwe ukora neza nanone ariko twifuza ko mwebwe twabyaye cyangwa barumuna bacu mwatera intambwe ahubwo mugasanga mukaza kudufasha kugira ngo intege nke dusigaranye muzihe ingufu kuko ni mwebwe ibyo ari byose mu minsi imyaka cumi n'itanu makumyabiri kiriya gihugu ni mwe muzaba mukirimo nimukireka abariya bagakomeza kukiyobora bakiganisha aho bakiganisha kizashya ubwo rero nagira ngo nkubwire ko muri iriya miryango myinshi iri muri cadre de concertation uriya rwego nyunguranabitekerezo harimo abato benshi kandi hazaba hari n'itsinda rishinzwe ibibazo by'urubyiruko kandi bizashingwa abakiri bato bizashinga urubyiruko bizanadufasha guteza imbere umushinga wacu nibyo ndabikwijeje rwose abato rero batwumva abato ba urubyiruko bamenye ko tubategereje abafite yewe niyo wavuga uti ngewe nta association mfite ariko ndashaka gukorana namwe twabyiga tugakomezanya nicyo gisubizo naguha ku byerekeye uruhare rw'urubyiruko ndasaba ambasaderi Charlotte gusubiza ibindi bibazo bamubajije byerekeranye na diplomasi tugakomeza inama yacu cyangwa se kuko nabona igihe koko cyihuse kiragenda kiba kirekire tukareba ukuntu twarangiza ibiganiro by'uyu mugoroba murakoze ambasaderi Charlotte murakoze cyane ambasada njye nabajijwe ikibazo cyo numva cyoroshye yambajije ati nationalite y'abagande barayikwatse ntago bigeze bayinyaka ndumva mushubije rero sinzi niba hari ikindi numvishije ibindi mwabishubije ikindi kibazo nari nabajije madamu ambasada specifically icyo wambajije ni ikihe hari icyo nari nabajije akenshi diplomasi ikorwa n'abanyapolitiki bakorera mu mahanga yagiye ifokasinga kenshi aho FPR cyangwa se ishyaka riri ku butegetsi naryo ribona influence direct ntabwo mubona ko igihe gishobora kuba kigeze cyo ku redesigninga diplomasi model uburyo ikora n'ahakwiye kuva influence murakoze urakoze cyane ubundi mu by'ukuri diplomasi dukoresha niyo na diplomasi u Rwanda rukoresha twese twiga dukurikije ibitabo bimwe ariko ibitandukana ni uburyo bamwe bashyira mu bikorwa ibyo bize ntabwo rero dukora twebwe diplomasi nk'u Rwanda
twe dukora diplomasi itandukanye dukora diplomasi kinyamwuga nigeze kubabwira ko u Rwanda rukumbana rukora diplomasi ishingiye kuri Machiavellian style ni nayo mpamvu afite nakivuze ndimo gusobanura uburyo ki bakoresha brutalité uburyo ki bakoresha ibintu by'ubwirasi no kwiyamamaza cyane ugasanga barishyura nk'aka yabo mu miryango y'abanyamakuru cyangwa se mu miryango yamamaza abantu nka ziriya zikora za PR ugasanga baraka yabo kamafaranga bakabaye bakoresha mu Rwanda muri development ariko ugasanga barimo kuyatanga bazaje bavuga neza bazaje bavuga ko ngo Rwanda rwati imbere cyane ari nka Singapore ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo byose noneho ni ibintu bya superiority kugaragaza ko aribo bafite ingabo zihambaye mu karere aribo batuma East African Community baho kandi nibo bayishenye muri makeya urebye urabona East African Community risa nkaho irimo kugaruka muri za 70 igihe yasenywaga na dictatorship ya Idi Amin so urimo kubona rero n'uyu munsi ko East African Community yari imaze kwiyubaka urabona ko irimo gusenywa ahubwo na wa wundi winjiye avuga ati ndaje dufatanye tuyubake ikindi ni kirya kintu cyo gukurikirana abanyagihugu mu bihugu biba barahungiyemo cyane cyane bira byo mu karere iri ya diplomasi ni diplomasi ya y'ubushotoranyi ni ya yindi nyine ya Machiavellian twebwe rero iyo turimo gukora diplomasi tuba ari ukuvuga tuti ibiri ya bintu Rwanda rurimo gukora nibyo tunenga twe tuba turimo kubatunga gatoki ngo bakora diplomasi ni nayo mpamvu ngira ngo wenda ngaruke ku kintu cya kigeze kuvugwaho twebwe turimo kwishyira hamwe kugira ngo twigaragaze nka alternative buriya kenshi muri diplomasi abantu benshi imiryango myinshi cyangwa n'ibihugu byinshi ari byo mu karere cyangwa no mu international community bamaze kurambirwa ubuyobozi bw'u Rwanda bamaze barabizi bino bino benshi turicara tukaganira tukabibabwira barabizi nabo ndetse dusanga banabizi no kuturusha ariko probleme bagira baravuga bati ntabwo tubona alternative twe rero turimo kujya hamwe tugira ngo presenting alternative turi bande rero turi imiryango ya societe civile nyarwanda iho ritunga gatoki injustice akarengane abicwa ababamburwa ibyabo iho ribitunga gatoki ivuga iti dore bitagenda mu Rwanda iyo turi kumwe rero kugira ngo dushake umuti muzima wawo niba barafinda bavuze ati umuti w'igifute icyakabiri turi bande nanone n'amashyaka ya societe n'amashyaka ya nyarwanda yo muri opposition aho aratunga agatoki poor governance cyangwa se imiyoborere mibi y'abanyarwanda iri mu Rwanda tujya hamwe rero twese kugira ngo noneho nidutange umuti dusatange umuti ku buryo nitugera mu buyobozi kuko twebwe turi alternative ndagira ngo hanga abanyarwanda babyumve turi hamwe kwishyira hamwe kugira ngo tube alternative kuri governance iri mu Rwanda twebwe tuzaza tuzanye imiyoborere itandukanye n'iriye niyo mpamvu tugira ngo abanyarwanda bajye hamwe yaba ari societe civile yaba ari amashyaka nitumara kugera hari abanyamashyaka bazacaho bajye muri politique basimbura abari bahari aba societe civile nabo baziyinstalla nka societe civile bakore checks noneho bakore checks kuri ubwo buyobozi bajye bavuga bati bya bindi mwa ubuyobozi buzima bukwiye kuba bumeze butyo batangira noneho bakore ihwitura ku buyobozi buzaba buri nko icyo gihe aribwo banyapolitike bazabagiyemo ndagira ngo byumvikane aho ngaho rwose nta contradiction irimo kuko turi hanze twese kandi kindi ndumva chairman wacu yigeze kubivuga havuga ati ijambo ati ijambo ni ikintu gikomeye ubuyobozi bwacu turimo kubwubakira hano akazi kenshi karimo gukorerwa hangaha kandi nubundi na FPR nayo nabandi bose muri history twagiye tubona bahindura ubuyobozi bagiye babikorera hanze igihe cyose babaga badafite capacity yo kubikorera indani mu gihugu uyu munsi rero ntidufite capacity yo kubikorera indani mu gihugu akenshi tuzagakorera hangaha kandi turimo kugakora
tuvugana n'abanyarwanda benshi iyi miryango yose ifite membership mu Rwanda hariya no hanze turimo kubaka ibyo twubaka isi yabaye ntoya kubera technology dukora amanama tuganira n'abanyarwanda aho bari hose ku isi hose turimo kubaka system nzima izasimburiria system international community rero turimo guforming international opinion duhindura ibyo bari barabwiwe biri around genocide biri around ihunganya ry'ubuyobozi bw'u Rwanda ngo turimo gushaka guhungabanya tubereka ko ibyo batuvugaho tutari byo twebwe turi abantu bazanye system nzima izuba kumwe n'ubwiyunge izuba kamahoro izaha ikizere mu Nyarwanda mutoya numukuru abantu bose bakabyibonamo muhutu n'umututsi n'umutwa bose bakabona ko iyo government iri representative bikagera no kuri ame bikagera no kugisirikare bikagera no kuri societe civile bikagera no kuri buri munyarwanda facets zose buri munyarwanda wese akibona muri izo nzego bityo tugashyiraho separation of powers abanyarwanda bose bakajyaje bacika inga bakaba ijisho ry'ibibakorerwa bityo twese tukishimira mu gihugu cyacu nabandekeye aho murakoze cyane ambassador ndumva nta wundi turi buhijambo kuko tubaza igihe kirekire turi n'iki kiganiro icyo nababwira gusa nuko nshimiye abanyamakuru baje muri iki kiganiro muri conference de presse press conference bari riko nange nari nasabye ijambo ntabwo nari nakubonye kandi wowe ntabwo twagucaho sinkunga uhawe ijambo mumbabarire na naryatse nyuma namanitse akaboko nyuma kuko ntago byankundiraga nagombye nabyo gusaba Gilbert ko akora manipulation kugira ngo bishobokere kuko ndari ko animateur sinashobora kuzamura akaboko okay. Murakoze ntago ntinda ndagira ngo mbanze hano mfata umwanya intero rimwe y'ubushimira yo gushima bashimbire rwose ibikorwa bitoroshye n'iminaniro n'imbaraga mwabishyizeho n'ubushake bwo kugira ngo abanyarwanda babifata nk'aho ari ibintu byoroshye ariko yewe ndumva mu bitekerezo byanjye mu myumvire yanjye ari ikintu kigomba kuba kitaraboroheye mukomeze rero mushyireho imbaraga rwose turabashyigikiye kuko ni ibyiringiro amizero menshi abanyarwanda n'u Rwanda tubashyizeho ikindi cyo gushima gato ya rwose ni umwihariko nagira ngo nshime mugenzi wacu turi kumwe w'umunyamakuru Theoneste tuzi ko impamvu bivuze nuko nayo ndi umunyamakuru kandi ngiye amahirwe nuko nkorera hanze ariko we condition akoreramo turazizi nk'umunyamakuru rero wabyize kandi ukomeje no kubyiga nzi yuko Theoneste yahisemo kuba umunyamakuru gukora itangazamakuru rijya mu ruhande rw'abanyarwanda rw'abene gihugu kuko irindi itangazamakuru ryo yanze kujyamo ni itangazamakuru rijya ku ruhande rwa leta abizi itangazamakuru barabizi ko ni chapitre ikomeye cyane nini igize amasomo y'itangazamakuru yuko ya amahitamo yagomba kubaho umunyamakuru ubundi yagombye kuba ku ruhande rw'abaturage niyo mpamvu rero mushimira ko akoresha abandi batsinzweho ya ndagira ngo simbukire ku kantu ko kunganira ambassadeur Charlotte arangirijeho kugira ngo bitagira abantu bamwe wenda biba byaca intege ngewe ubundi no mwitangazamakuru ndi muri korea mu gice cya societe civile nkaba no muri societe civile asubiza mugenzi wacu Ngendahimana Jean nyine navuga ati inteko yanyu ashyira mu ijambo alternative kugira ngo bitumvikana nabi bikaba byagira abagenzi bacu muri societe civile byaca intege shatse gushyira uka precision katika to cyane ndumva mubitekereza cyangwa se muri hafi kubizabikora ariko mutarabitekereza niba mutarabitekereza numva mwabitekereza
mukazabitugezaho vuba ku buryo bufutukira buri wese yuko iyi nteko atari yo guharanira ubutegetsi ntabwo ari guharanira ubutegetsi bibaye byo guharanira ubutegetsi ntabwo societe civile twaba turi kumwe namwe muri iyi nteko icyo gero muvuze ko ibaye yo guharanira ubutegetsi twebwe twajya ku ruhande muri societe civile inteko numva ariyo gusaba yuko ubutegetsi bwahinduka sinzi hano niba mubitekereje neza muvuze ko muzahikirana n'ubutegetsi bw'i Kigali mushobora kumvikana nabo ko nabo mufatanya ubutegetsi ariko mugahindura uburyo bwo kuyobora abaturage aha niho turi kubafasha niyo mpamvu turi kumwe namwe abantu twe bo muri societe civile ndagira ho kantu kumvikane neza kuko gashobora guca abantu bamwe intege muri societe civile ntabwo rero turi alternative y'ubutegetsi bwa FPR bibaye ibyo twe muri societe civile tukaba turi kumwe ahubwo turi kumwe namwe abanyamashyaka abanyapolitiki muri nteko kugira ngo dutekereze imihindukire y'ubuyobozi bw'abaturage haba uzaba ari we wese icyangombwa nuko abaturage bazabona ubuyobozi bwiza baboneye kandi icyo muharanira ako kantu rero ngira ngo wenda akazanuzwa kanatekerezwaho neza kanerekwa abantu kugira ngo tuzagira bamwe bumvise iyo mwumvise simbivanye ku busa umunyamakuru Jean Ndahimana yibajije hari abandi rero muri sosiyete z'ibintu bishobora kuba biri mu mitwe niyo mpamvu nyine nkagarutseho murakoze ndagira ngo akandi kantu ndangirizaho ni akabazo ko kubaka mwavuze kubaka ibiraro ni byiza rwose kubaka ibiraro amateka yacu abantu bari hanze tuzi ko byageragejwe kuva kera ariko hakaba utubazo tw'urunturuntu utwo tubazo tw'urunturuntu rero ntabwo umuntu yavuga ko umuzimu watwo cyangwa se dayimoni watwo atagaruka nkaba rero ngira ngo mutubwire niba rwose mubyitwararika ndetse yewe nakwibaza niba mudatekereza no kuzifashisha n'abandi bantu bashobora kuba bafite igitinyiro ijanja ija kuba bazanamo umwuka udasanzwe we nagira ngo gishobora kuba aribyo byanabuze mu initiative zahise ako kantu numva rwose mufashe nk'abantu bubashywe ku isi hari ba prix Nobel batandukanye hari abantu babafasha bafite inararibonye kandi bafite hari n'abandi bo mu bihugu byaciye muri ibibazo nk'ibyacu babyivanye mu gihe nzi ibihugu byinshi byagize za opposition zo hanze igihe kirekire bagize rimwe na rimwe na za leta zo hanze mu buhungiro bakanegosiya bakaza kugera ku butegetsi abo bantu ni resource ikomeye cyane babafasha ubundi kuvuga nk'umunyamakuru ako kantu eske mwagatekerejeho muzagatekerezaho kugira ngo ibintu dushyigikiye dukunze mwakoze bitazagira umutego w'ibyahise w'amateka yahise reka ndekeraho nzi ko munaniwe nari ifite utundi tubazo ariko nutwire mu mbunganiro kandi mbasabe mumareho abantu abanyarwanda impungenge urakoze cyane Rais Impunga kandi utanze ibitekerezo byiza nanone wowe ufite n'umwihariko kuko
inama uzirimwo kuko ufite umuryango wa société civile uyobora uzi rero ko muri uru rugendo rwo kubaka ibiraro twabanje gusenya inkuta zitanya uzi ko no mu matsinda twateganyije itsinda ry'inararibonye n'abajyanama ubwo rero nicyo twashaka kuvuga mu byukuri iyo tuvuga abajyanama cyangwa inararibonye ntabwo tuba tuvuga abanyarwanda gusa tugize abandi bavuga bati turashaka kubahuza ntabwo twavuga ngo oya nako nitwe tugomba kubashaka ariko nanone burya ntabwo ushobora kubwira umuntu niyo yaba ari ikirangirire niyo yaba arabonye prix Nobel ntabwo wamubwira ngo ngwino uduhuze mu gihe mwebwe mukijyana tugomba kubanza tugakora akazi kacu tukagaragaza ko turi hamwe nibyo Ambassador Charlotte avuze mu kanya tukerekana ko turi alternative ikomeye ifite icyubahiro ifite n'icyizere icyo gihe wa wundi muzasaba kuza kubabera nka mediateur umuhuza ashobora kuzaza ariko igihe mu kiryana ntibishoboka ibyerekeye rero ku kuba société civile yaharanira ubutegetsi ndetse ikaba yanabugoneramo n'amashyaka ya politiki byo nibyo koko wabivuze ariko nanone ntabwo twavuga ko tudaharanira ko mu Rwanda haba ubutegetsi bwiza niyo nkundura ya société civile kandi ntabwo twasibye kuyigaragaza ntabwo twebwe tuvuga ngo tuzajya gutwara imyanya y'amashyaka nayo kandi ntabwo azajyaho tugira ibyo kuvuga ngo tugiye gufata ubutegetsi bagomba kubitorerwa tugashyigikira ishyaka rigaragarije abanyarwanda nyine ko rizabungabunga umutekano wa bose ritabavangura ritabacamo ibice ryubaha amategeko n'inshingano demokarasi isesuye igenderaho sosiyete sivile ntabwo akazi kayo ari ukujya kwiyamamaza ngo iratorwa ariko hari ibihugu byabayemo intambara muri mekanisme yo kugarura amahoro no kunga abaturage kunga abenegihugu bagiye bavuga bati namwe sosiyete sivile nimudufashe ibi n'ibi bakabashyira bakabaha bakababwira bati mube organisme yo kureba niba ubwiyunge bugenda neza ntabwo ari ugukora politiki icyo gihe uri gufasha leta ariko ukabikora mu buryo wiyenzemo mu buryo utivanga muri politiki ukareba gusa niba ryavangura koko ryaribagiranye niba koko abanyarwanda abenegihugu bose bafatwa kimwe cyangwa se mu butabera ibyo nabyo byagiye biba ntibikabatangaze wenda modeli tuzatoranya nayo yabyemera ntabwo iyo ntabwo ari politiki ni uburyo bwiza bwo gukorera igihugu muri pozisiyo nziza waba urimo kandi ukabikora we utabogamye utabera bamwe ngo abandi ubasige inyuma ndumva ndangirije aho ndagira rwose ngo mbashimire abanyamakuru bacu kuko byaragaragaye ko nta gihugu cyazamo demokarasi kidafite abavugizi ba rubanda abanyamakuru rero kuri njye ni abavugizi ba rubanda kurusha abanyapolitiki umunyamakuru ni wa wundi ujya ahantu mu nguni hari icyaha kihakorerwa akagitangaza akavuga ati abaturage bararengana nk'uko n'uwo muri sosiyete sivile bariya babungabunga uburenganzira bw'ikiremwamuntu nabo bagenda bakavuga bati bagakora raporo umunyamakuru we ahita abikora ku kanya akabivuga akabitangaza kuri televiziyo kuri radiyo n'ubundi buryo bwose nawe wa wundi wo muri sosiyete sivile droit de l'homme yandika raporo akayoherereza leta akayohereza n'abandi bose bashinzwe amahoro y'abaturage urumva rero ko turuzuzanya ndabashimiye cyane rero kuba mwitabiriye iki kiganiro uyu munsi muri benshi nanone ariko ndagira ngo muri iyi minsi muzaduhe umwanya ku maradiyo yanyu kuri za televiziyo zanyu kuko uyu munsi ntabwo twabashije kuvuga byose biragaragara ko ririya tangazo rirangiza inama madame Dafi yabanje kubasomera biragaragara ko nta bibazo byabajijweho ariko wenda muzakenera kumenya aho duhagaze ku kibazo cy'itotezwa rya Dr. Denis Mukwege w'umunyekongo
cyangwa se aho duhagaze kuri riyashimutwa ry'urubyiruko mu Rwanda batoratora abanyarwanda hirya no hino bitwaje guma mu rugo kandi wenda bafite indi migambi ntabwo nanone mutazatubaza icyo dutekereza bitotezwa byabariya bose twakoreye urutonde muri iri tangazo n'ibindi byose ubwo rero nagira ngo mbasabe amaradiyo yanyu rwose mbasada yes amasegonda 30 unyemereye gato kuko sinzi ndagira ngo mbaze ambasade Charlotte ku byo mugenzi wacu Simunga avuze ambasade Charlotte yambaye ingofero y'umunyapolitiki concerne za Simunga urazivuga ko iki ambasade Charlotte ntabwo ngo ijambo kuko twarangije conference twese ahubwo ndasaba ko wamuha ikiganiro ukamubaza ibibazo byinshi akagugaruka inyuma ngo babaze mbabare se uko kwima ijambo ariko ni wowe wigeze kutubwira uti tumaze gukora amasaha angahe reka dusozereza aha rwose mbisabye kandi nkomeje yaba radio itahuka radio urumuri radio ariya maradiyo yandi radio ya Bajan Ngendahimana radio nakorote Umubavu TV n'abandi mwese mwaje kuri uyu munsi mukazategura ibiganiro ntabwo ari ngombwa ko haza umuntu umwe buri gihe twese dufite ubushobozi bwo gusobanura aho tugeze cyane cyane no kugaruka kuri biriya biri mu itangazo ryacu kuko ni ibibazo dukeka ko abanyarwanda bakeneye kumenya aho duhagaze ntabwo ari amagambo buriya iyo twabyanditse kuriya tuba dufite n'ahandi twabigejeje ntabwo ari amagambo gusa murakoze cyane ndagira ngo mbere yo kurangiza nanone chairman wacu mwene data nongere mu ijambo ariko hari n'undi muri bagenzi bacu ukeneye kugira icyo avuga namuha umunota umwe kugira ngo ashimire abaje muri iki kiganiro hari undi uretse mwene data n'undi twari duteganyije ko avuga ndabona ntawe reka duhe Gilbert mwene data ijambo asoze iki kiganiro cy'uyu munsi urakoze Gilbert voilà ambassadeur Jean-Marie turagushimira cyane uburyo mwatiyoboye muri kino kiganiro kandi mboneyeho umwanya wo kugira ngo dushimire cyane abanyamakuru bitabiriye kino kiganiro ndetse nk'uko wigeze kubivugaho tubasaba kugira ngo badufashe uno mwuka wo kugira ngo abanyarwanda bajye hamwe wo kugira ngo abanyarwanda bahuze imbaraga bumve yuko ari zo mbaraga zacu by'ukuri bumve yuko ndetse n'abo muri twebwe bahari bashoboye nibwo buryo bwo kugira ngo bazabone ukuntu batanga umusanzu wabo ahantu navuga hisanzuye kandi koko umusanzu wabo basha kugera ku banyarwanda icyo navuga nuko mu biganiro bimwe twigeze kugirana hari aho twigeze gusobanura yuko nubwo twagaragara dukora mu matsinda atandukanye umuntu ashatse mu ndimi z'amahanga bakwita ko ari ama equipe ariko si ni ibintu bisanzwe ko ari ama equipe ajyaza hamwe noneho akaba yakora equipe ikomeye rimwe na rimwe bakaba bavuga ngo ni equipe y'igihugu ariko ugasanga yuko icyo bifasha bituma nibura icyo gihe nyine ya equipe igira imbaraga kubajya bakurikira umupira hari abakinnyi beza tubona ugasanga na abakinnyi bakina neza umufashe ukagenda ukamushyira muri ekipe y'ahantu muri karitsiye ukamushyira muri ekipe y'ahantu mu murenge ntabwo yatanga umusaruro mwinshi buri ufashe Messi ukamushyira muri ekipe y'ahantu hatazwi iyo ngiyo muri Brazil ntabwo yagaragara hari arimo ku you know arimo kagushyira hamwe ni hapana nimesema kundi la FLN CNRD kwa sababu kwa wakati huu pia ni jambo ambalo linaulizwa Wanyarwanda wengi hujiuliza kwa maana pia upande wa FLN wamesikika katika vitendo kadhaa vya mashambulizi nchini Rwanda na vile vile chama cha CNRD vile vile kimekuwa pia na matata ama shida
ya kukosana na muungano wa MRCD ambao mumeutumia mumeuarika katika hiyo hilo kongamano lenu la bridge builders na kwa hivyo ndio sababu nimeuliza kwamba je mliwaalika ama hamkuwaalika ikiwa kama hamkuwaalika mlifanya makusudi ama iko namna gani na vile vile ni vizuri kama pia mna kwa mfano ya hayo matata ambayo yamekuwe ningependa hapo kuuliza mwangaza kuhusu pia hali ya upatanishi kati ya makundi hayo kama pia kuna jambo ambalo mnapanga kufanya asante kwa sababu MRC ilikuwepo. Urakoze cyane Fabian. Fabian aravuga ati ntabwo nabonye CNRD FNL rutonde rwabaje mu nama akibaza tese nuko mutabatumiye cyangwa hari icyabaye kugira ngo bataba bahari. Icyo kibazo ni cyiza cyane Fabian. Mu byukuri rero ndagira ngo nkumenyeshe ko nta shyaka twe dufitiye coordonnée nta shyaka tuzi tutatumiye. Hashobora kuba hari amashyaka tutazerega kuko amashyaka ni menshi cyane y'Abanyarwanda. Iryo tuzajya tugenda tumenya ko ririho tuzaritumira. CNRD rero twarayitumiye n'ubushize mu nama y'ubushize twari twabatumiye. N'ubu twongeye kubatumira kandi twavuganye nabo twubahana rwose tuganira neza. Batubwira ko bibona muri uyu mushinga wacu ariko ko bakisuganya ko nibamara gushyira inzego zabo neza mu nzira bazadusanga ko nta ko bose barita kuzafatanya n'abanyarwanda. Ikindi rero uvuze uti ese mwaba mufite igitekerezo cyo kuzabahuza nabo muri MRCD. Ibyo ngibyo bizaza nyuma ariko heka ko iyo ushwanye cyangwa ugasubiranamo n'umuvandimwe ntiwavuga ngo aho azajya ntuzahajya ntiwavuga ngo ntimwahurira mu nama ngo buri muntu yicaruke mwubahane mutagombye kuryana. Ibyo ni byo twemera kandi koko twese nitumara kugera hamwe n'ibyo bibazo bizagenda bigabanuka ariko rero umenye gusa ko CNRD n'abavandimwe bacu twaraganiriye kandi tuzakomeza kuganira nabo kugeza igihe bazazira kandi ntabwo bizatinda MRCD wayivuze nayo ushize muziko batari baje ariko nabo twakomeje kugirana nabo ibiganiro kugeza aho twumvikanye uburyo bagomba kwinjira kandi twarabyemeranyije baraje bohereje delegation itari ntoya bifashe neza cyane natwe twabakiye nk'abavandimwe muri iriya nama. Ubwo rwose nta kibazo gihari na busa nta kibazo twizere ko tuzakomeza gukorana muri ubwo buryo nk'uko bifashe mu nama natwe nababwira ko twishimiye rwose uruhare bagize n'umuganda batanze mu biganiro twagize. Icyanyuma uravuga uti nanone narebye urutonde rw'imiryango n'amashyaka usanga abenshi batuye cyangwa bakorera ku migabane y'i Burayi na Amerika. Buriya rero ni uko tutagiye dushyiraho ibihugu barimo ariko hari imiryango imwe n'imwe ifite ibyicaro byayo muri Afurika. Navuga nko cyane cyane muri Afurika y'Amajyepfo Afurika y'Epfo ariko rero hari n'indi miryango hari andi mashyirahamwe tuzagenda tuganira nabo. Hari abari muri Kameruni muri Cote d'Ivoire muri Uganda muri Kenya n'ahandi. Abo ngabo nabo rwose tuzishima badusanze kuko diplomasi ubivuze neza diplomasi burya yirwana za ambasade ntabwo ari ministeri mu gihugu ikora akazi ka diplomasi akazi gakorwa na za ambasade. Ambasade rero z'urwego nyunguranabitekerezo n'abanyarwanda bari mu bihugu binyuranye aho bari hose ku isi nibo ba ambasaderi b'uyu mushinga wacu. Icyo gihe byoroshya imikorere koko
niba hari abanyarwanda bari muri uyu mushinga bari muri Kenya ntabwo umuntu yajya va Washington ngo agiye muri Kenya kandi tubafite abaduhagarariye cyangwa I Kampala cyangwa n'ahandi hose mbese ku isi niko navuga icyo gitekerezo utanze ni igitekerezo cyiza cyane tugomba kwagura amarembo ibihugu byose birimo abanyarwanda birimo community z'abanyarwanda byose niba hari ishyirahamwe rihari cyangwa se niba hari abanyarwanda bishyize hamwe mu bundi buryo yewe niyo baba ari abantu bababaji ari abantu bafite kampani yo kubaza burya nabo bashobora kuvugira abanyarwanda kubera ko baba bari aho ngaho baba bazi igihugu baba bazi rimwe na rimwe abategetsi bo muri icyo gihugu baba bazi indimi zaho nk'abo muri Kenya bazi Igiswahili abo muri Uganda bazi Urwanda n'ahandi hose byoroshya rero imirimo ndumva Ndugu Fabian ibibazo byawe nagerageje kubisubiza niba hari ibyo ntasubije kandi nanone nsabye bagenzi banjye kuba banyuze murakoze hari undi wari wasabye ijambo nyuma ya Fabian ninde nyibutsa Ben Mugisha uhawe ijambo ushobora kuvuga Igiswahili ushobora kuvuga Kinyarwanda ushobora kuvuga Uruganda indimi zose turazivuga Ben ijambo ni ryawe tuyanzege murakoze cyane nkoresha urunyarwanda hanyuma mugenzi wanjye aza gukoresha Urugande kuko twebwe dukora nka team umunyamakuru wa radio Rumuri nkorera hano mu karere k'ibiyaga bigari cyane cyane muri Uganda n'u Rwanda n'u Burundi mbanje kubashimira kuri iki kiraro mwubatse kuko hano muri Uganda tugira umugani uvuga ngo agari awamu gekaruma enyama abashize hamwe amenya ari hamwe yashobora kurya ku nyama so rero turabashimiye cyane Ben ntabwo tukikumva Karoti azacyambabarira cyane sinzi impamvu kenshi mba numva ashaka kumubaza ibibazo Mbaze Madamu Charlotte hanyuma mbaze Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney muri ibibazo hanyuma kandi ndaza kubaza mwene data ntabwo nagenda ntabajije mwene data kandi ari mwene data already so ikibazo cya mbere ndakibaza Madamu Kankusi nk'umuntu w'umudiplomatike cyangwa se wakoze diplomasi igihe kirekire kandi akaba yarabanye na Perezida Kagame akaba yarabaye mu nzego zitandukanye za Leta y'u Rwanda uyu munsi igiye kureba usanga Leta y'u Rwanda cyangwa Leta ya FPR ifite ikibazo kimwe cyo kubeshyerana ibeshyera ibihugu by'akarere k'ibiyaga bigari kandi ikabikora yitwaje abantu bari muri opposition cyangwa batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Kagame bikaba byarazanye ibibazo bitandukanye kandi bikomeye hagati y'ibihugu abaturage bakaba ariho barabihuriramo n'ikibazo ese nk'iteme yubatswe uyu munsi niki mutekerereza aba baturage bariho bararenganywa cyangwa se nihe diplomasi mugiye gukora kugira ngo abantu bazira mwebwe bave muri ako karengane kuko ndavuga ko bazira mwebwe kuko iyo Kankusi agiye kuri radio akavuga ati Leta y'u Rwanda hari ibyitageza ku baturage ibi n'ibi byabayeho hanyuma bakumva ngo yaje muri Uganda bahita batera Uganda bati Uganda ni icumbikiye mu Kankusi none ibibazo rero ni Uganda ibitera ugasanga abaturage kuko nk'ubu muri Uganda tumaze gupfirwa abantu batanu b'abaturage bazira ubusa kubera ko bambukanye ibiriti babijyana i Rwanda kubera ko yambutse hari n'uwo babambutse bakora bagenda urugendo rwa metero 200 kuva ku mupaka binjira muri Uganda baraza batora umuna Uganda bamutwara i Rwanda so abantu bariho bararengana bazira mwebwe kambivuge gutyo mba bariye gukoresha niki muriyo murakora mu rwego rwa diplomasi kugira ngo iki kintu kirangire abantu babone amahoro
badakomeje kuzira amazina y'abantu bamwe cyangwa abantu bavuga ibitagenda neza kuri leta y'u Rwanda. Ndakibaza madame Mukankusi kuko yabaye Uganda akurira Uganda arataye Rwanda akorera u Rwanda aserukira. Ikibazo cya kabiri ndakibaza ambasada Jean Marie Vianney. Ambasada Jean Marie Vianney ukunze gutanga ibitekerezo bikomeye ku ma radio kandi rwose mbabarire ngiye kugutaka kenshi uvuga wumvikana nk'umuntu atafite aho bugamiye ahubwo ushaka amahoro n'ubumwe bw'abanyarwanda. Negotiation ntishoboka kuri Perezida Kagame. Bivuga nk'umunyamakuru nisesengura nkoze kuko igihe cyose habayeho negotiation tuvuze ngo bavuze ngo hagiye kuba negotiation. Ndabaha urugero ku bijyanye na negotiation yari hagati y'u Rwanda na Uganda. Uko bukeye n'uko bwije habaho ibibazo bazana kandi bitariyo. Ese mwebwe nk'iteme murabona muzagirana negotiation na Perezida Kagame ikemera? Ese iyi plan B uriho muratubwira abanyarwanda nta ngaruka izabagiraho? Kuko ahingwe aho inzovu zirwaniye ibyatsi nibyo bihababarira. Mwebwe cyangwa twebwe iyo tuvuga mwebwe iyo muvuga because me ni mu East Africa already. Iyo mwebwe muvuga muri kure cyane none mwe muri inzovu na Kagame ni inzovu, ese murabona ibyabyo bitazahababarira? Ni iki muriho muratekerereza abantu ba Rwanda rugufi kandi badashobora kugira icyo bakora? Ikibazo cya gatatu ndakibaza Gilbert Mwenedata. Yagize ibitekerezo byiza kandi ndabona akiri muto byo gutangira ishyaka, ariko iri shyaka cyangwa se iyo ngisi shyaka ariko I think you have a party. So nashakaga kumubaza ese aya mashyaka akorera hanze y'igihugu iyo mwitegereje mubona hari umusaruro afi? Turagusubizamo kuko hari aho ugeze uvuga uti ayo mashyaka yo hanze hari umusaruro biraceceka, niba unyumva wakongera ukabisubiramo. Nabazaga Gilbert Mwenedata ndamubaza ntese aya mashyaka akorera hanze y'igihugu murabona hari umusaruro cyangwa hari akamaro afitiye abanyarwanda bari hagati mu gihugu? Kuko uyu munsi u Rwanda rurimo barafinda batwara indera ntihagire ishyaka na rimwe riri hagati mu gihugu rihaguruka ngo rigire icyo rivuga, bakamutwara bakamutera inshinge akavayo ari uko Imana itabaye kamyite gutyo, cyangwa societe civile ikavayo igakora. Ariko ntubone petition nimwe ivuye mu maboko y'ishyaka runaka. Bakarasira ni abanyamakuru nuko nanjye n'umunyamakuru ejo mu gitondo mwakumva muti habaye iki n'iki, ariko nubone reaction y'ayo mashyaka abona societe civile niyere reactinga kandi amashyaka ariyo ari abantu bavukana. Ese murabona amashyaka akorera hanze y'igihugu hari umusaruro afitiye abanyarwanda, abanyarwanda bashobora kuyagumbira bakayinjiramo kuko abagiriye umumaro? Murakoze. Mugenzi wanjye wo mu rurimi rw'Urugande ashobore kugira ikibazo, hanyuma twebwe tube tubahindire mutubwire uko mugiye kudufasha, because twebwe dukeneye ubufasha nk'abantu bafi hano. Iyo ubona bari abagabo bava hariya hakurya bagatora umuntu kuri metero 200 mu gihugu bafite imbunda bambaye uniform, ntabwo ari ikintu kiri ize. So nibaza yuko mwanahuye, mumbabarire nimba ntinzeho gatoya, ariko ibibazo byanjye byabyo ngibyo. Ntabwo watinze Ben, ntabwo watinze. Niyanzege abatesitesi ba Francais eyo olunaku olwaleero
ze ndimuna mauri wa radio orumuri rurimi oruganda iranga mbitibwa ndabwike Brian nsanyise nyo lwa meeting eyoluna ko lwalero danga ensonga lwaki nkozi saluno rurimi kuba ndimuna mauri era nkola mu department eyolurimi oruganda ndine ebibuuzo bibiri oba bisatu kumpi byefaananyirizaako kuba mu kusooka meeting yaliwo mu kusooka yali nti zijukira Ambassador Charlotte kati ndine ekibuuzo kimu kyemu Gana chemugenda okuteesa naye weegiri singanga abaaganye pulani B bwange evuddeyo tejja kuba destructive etuuse eggwanga lye Rwanda kuddayo mukyaliwo mu 1994 ekyo kyekisookera ddala n'ekyokubiri waliwo amawanga kangambe wano nga mu East Africa mulimu abanansi b'e Rwanda bangi naye n'olunaku olwaleero ngenda kugwanga ng'erya Uganda batuuka ne bagamba nti kubanga waliwo n'ono omusajja omunayuganda gwe bankakwata ne bamuzza ne bagamba nti aa omusajja ono abadde mu Nyarwanda naye ebitongole kangambe nga kino ekyammwe ekyegasse okulaba nga kikyusa obukulembeze abantu abamu bano abandibadde kangambe abantu kangambe balinga Uganda kibawo okutya ne bagamba nti bino byona byona bibaddewo naye ebiseera ebisinga mwogera ne mumala ne musirika jjukira bwe mumala ne musirika bano abantu ba bulijjo kangamba balinga mu mawanga gano nga Uganda bafuna obuzibu simanyi ku mulundi guno kiri kitya kuba ebyogeddwa okuva edda nedda bingi nga tulabanga steps zize nyingi naye ku mulundi guno kiki kye muze nakyo kye tulabanga kyo kyamaanyi okusinga ku ebyo ebibaddewo naye kijja kubeera kitya kubanga mbagambye possibility z'omusajja ono okugaana wezi ajja kugaana mujja kuleeta kino aleete kiri aleete kiri ekisanja n'ekyo kigweko n'ekyokubiri bamulonde kuba yeeronde kubanga ebiseera ebisinga yeeronde ajja kuddamu yeeronde nate ng'agenza abagamba nti aa mumalirize kino nsobole okukkiriza okuteesaganya nammwe mulowooze nti kituufu omusajja ono tukole kino asobole okuteesa naffe nakyakigaani emyaka gigweko asobole ate okweyongeza ekisanja ekirala ate mubeereka muddamu kuzimba buto bye bibuuzo byange neyazza neyazza akoze kyane ubwo ndumva twagabana ibibazo nk'uko Ben yabyifuje nibazaga niba wenda Charlotte Ambassador Charlotte atabanza agahera ku bibazo bya mugenzi wacu wo mu Rwanda ndacya kibazo Ben yamubajije noneho tukarangiza ku bindi niba mubyemeye Ambassador Charlotte uri ready kuba wasubiza kwevuze mu Rwanda nawe utangiye kurwibagirwa Oui, hari nibyo yavuze agera aho ngaho ntiyumvikana neza ariko ndumva nagendekereza nkagira icyo musubiza either way reka ntangire nshima Ben Mugisha ku bibazo yatubajije yabajije ibibazo byinshi ari kurebye byose birasa nkaho bivuga kimwe yabajije ati ubuyobozi bw'Kigali cyangwa se ubutegetsi bw'Kigali ko
kunze gukora ibintu bimeze nk'ubushotoranyi bukaza ndetse bitwaje yuko ngo turi mu karere tugera nda mu karere hariya bityo bakaza ngo hakagira abo bahohotera ngo babaziza yuko aho hantu twaci birashekeje kuko icya mbere reka yatangiye avuga ko ndi umuntu wakoze muri diplomasi reka ntangire mbabwira diplomasi y'u Rwanda iyariyo diplomasi y'u Rwanda yubakiye ku kinyoma yubatse nka Machiavellian diplomasi uko muyisoma mu bitabo ni Machiavellian gute Machiavellian diplomasi shingira ku kinyoma gashingira ku bwirasi gashingira ku bwiyemezi gashingira ku gutekereza kwabo mukorana mu bihugu mu miryango mpuzamahanga bo ari injiji wowe ari wowe uri superior so bishingira ku kintu kitwa superiority complex ubuyobozi bw'iwacu rero nuko nguko gukora bishingiye kuri chief diplomati ari we president Kagame hakajyaho na ministri ubanye n'amahanga ari we uyoboye aba diplomate ba ambassadeurs hagakurikiraho na ba ambassadeurs kenshi rero muzabona ba ambassadeurs babeshya muzabona ba ministri babeshya nk'ejo ubundi wabonaga ministri biruta avuga ngo UPDF ngo yarambutse ngo ijya gukidnappinga ngo abanyarwanda ntaho byabaye byo turabizi turabizi neza ko UPDF ari igisirikare cyubatse kikinyamwuga cyubatse mu buryo buri professional ibyo ntago ndi bubirate cyane nabandi bantu barabizi ni igisirikare gikora kinyamwuga ukomperinze kuri kubindi bisirikare tuzi cyane cyane nk'icyo mu Rwanda ntaho bihuriye uretse nibyo dusoma makuru turi muri dukurikirana media tuzi neza ko nta kubyo byigeze biba nyamara ahubwo tubone twumvise igipolisi cy'u Rwanda cyambuka kikica abagande twamvishije abantu bageze nko kuri batanu nkuko mugisha bivugaga bagiye bapfa bakanabohereza bakaza gufata imirambo yabo ibyo byarabaye n'abadiplomate bagahamagarwa ibyo ni ibintu byabaye ntabwo rero warangiza uri umudiplomate nkuriya biruta uhagarariye ministeri ya foreign affairs ikwiriye kuba itsura imibanire n'ibindi bihugu ngo abari we uza kubeshya kuri iki ariko ni bya bindi njya nkunda kuvuga impfizi ibyaruko ibyagiye kandi umwere uvuye ukuru ni ubucya wakwiriye hose ni ukuvuga ngo nta kindi yavuga kuko umutwe wacu njya nkunda kubivuga gutyo umutwe wacu urarwaye indwara urwaye ni ikinyoma bityo nicyo gikomeza akaba ari cyo gikora gutyo bityo rero nashaka kugira ngo ntangirire aho ngaho noneho mbone uko nsasira icyo kibazo cya mugisha ikibazo cy'iki cyo kuvuga ngo u Rwanda ngo rwitwaza ko naciye Uganda cyangwa naciye Kenya cyangwa naciye Tanzania bakajya kwica abenegihugu byabo akibyo ngibyo ngiye numva bishoboka kuko icyambere iki ni igihugu gitandukanye Uganda ni igihugu ifite inshingano zo kurinda abaturage babo ntabwo rero burya Kagame yitwaza yuko gyeho nahaciye cyangwa yitwaza ni uko yahisemo kubaho niyo politike impuzamahanga yabo bafite mwavuga rero ngo igihugu cya Uganda gifite inshingano yo kurinda abaturage babo kandi bazajya babarinda andi baza ko hari na reactions twagiye tubona bakora bo bahisemo gukora diplomasi mu buryo buri professional buri gihe cyose hagiye hapfa abantu gutyo bagiye twagiye tubona reaction iri professional iciye mu nzira za diplomasi bigakorwa kugeza ejo wundi bamaze no kuvuga rwose bati buri ya buyobozi bw'u Rwanda bukora nk'abakriminel iri ni statement ikomeye cyane ni ukuvuga ngo bamaze kubagera ahantu hakomeye bamaze kuba babaza bamaze kubicira abaturage biriya rero ni ibintu biri hagati y'ibihugu ibya leta y'u Rwanda kuba yakwitwaza ngo hari uwahaciye mu karere hariya ibyo njyewe mbifata ko ari toto ntaho bihuriye
buriya ni imibanire y'ihugu ibitameze neza kandi ntagihizamera neza igihe cyose tuzadufite ubuyobozi bushingiye kuri iriya diplomasi ya Machiavellian diplomasi nababwiraga y'ikinyoma yo kwishyira hejuru yo guhora bumva ko bari superior bazi ubwenge kurusha abandi ibyo ntago bizakunda kandi kindi abanyarwanda dukwiye kunamenya yuko abanyarwanda bari hose ubuyobozi bw'u Rwanda bukora kuriya bwicara busohora abanyarwanda benshi harimo na ba Charlotte harimo na ba ambassade ndagije imana na ba Gilbert mwene da twese twari muri kirya gihugu dutanga imisanzu yacu turangije baradusohora bamwe tuba n'ubundi twari dusanzwe turi muri bira bihugu ariyo twakuriye niyo twagarutse tujya no mu mahanga handi kuri kuvuga rero ngo ntago tuze iyo adashaka ko tujya mu mahanga ngo ajya twumva ducaho tujya hehe yajya gukora neza tukaguma mu gihugu ibyo rero ntago azabura kutwumva hirya no hino kuko tuzakora ibyo aribyo byose kandi tuzabaho byongeye nta n'impamvu yo kutagerageza tukifatanya nk'abandi nk'uko mwabyumvise kugira ngo tugerageze turebe ko buriya buyobozi bwavaho hari ikintu nshaka kugarukaho Beni Mugisha yavuze cya plan B ishobora kuzabangamira abanyarwanda cyane cyane bari mu karere iyi plan B nge ntabwo nayumvise kuko twe mu byo twaganiriye kugira ngo twishyire hamwe twubake amateme twe ubwacu twihuze tuganire ibibazo by'u Rwanda kuko twese tubihuriyeho hanyuma rero turebe buryo ki ibi biganiro byacu byashobora gutuma na leta y'i Kigali yikubita agashyi tukaganira ibintu tukabirangiza mu mahoro nizo nzira tuganirwe nibyo dushyize imbere ibintu rero dukora ntabwo mbona ukuntu byabangamira abanyarwanda yaba ari abahungiye muri ibyo bihugu bitandukanye ahubwo twakangurira abanyarwanda bose ko bakurikira bakamenye ibiganiro tugira nabo bakabigiramo uruhare kuko ntawe duheje numva rero nta plan B ntaho yabangama kandi ngarutse no kuri Brian nawe nicyo yabajije na Brian nawe yabazaga ngo niba ngo plan B ngo idashobora ngo kuzasubiza ngo Rwanda ngo mu bihe bya rwavuyemo hibaza rero iyi plan B ishobora gusubiza abanyarwanda mu bihe bya genocide nta kintu na kimwe kuyaganiriye muri ihuriro ryacu nta kintu na kimwe twiye tuganira gishobora kusubiza u Rwanda mu bihe rwavuyemo muri 94 ahubwo ibirampamvu twaganiriye ku bintu bishobora kubaka ibiraro ndetse ibiraro byacu bikagira ni Kigali tukaganira ubuyobozi bw'i Kigali bwaba bubishaka tukaganira bwa butabishaka byanga bikunda abanyarwanda bazagenda bevorura uko situation izabimeze ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo izo tape zashobora kugera mu bintu byo bya 94 by'intambara n'ibindi izo ne tape za nyuma nta nubwo twebwe tuzirebaho uyu munsi kuko ni ture exhaustinga ibintu ibindi za tape z'amatora wabwirwa n'iki wenda pression yashobora kubaho bakazadufungurira tukagenda tukajya mu matora icyo ni icyambere cyakabiri dushobora gukora pression tukajya mu mishyikirano tukaganira mwibuke na Habyarimana muri za 92 93 mu ibiganiro ntabwo yari yarabyemeye mbere yabyemeye nyuma maze kubona pressure iva mu international community ubu rero icyo turimo gukora ni sensitizing international community gusensitizing abanyarwanda you never know na Kigali nayo ishobora kuzageraho ngaho ikumva ko igomba kuganira natwe kandi nizo nzira bidabaye ibyo ngibyo ntago bizakunda Brian rero yavuze ati ko mbega mwakugize ibiganiro ibyo bintu uko bijya bitinda bikongera bikabaho ubu ngubu turabona wenda hashobora kuba hari icyizere ku buryo mushobora kuba muri stronger cyangwa se muri a bigger group wenda mushobora kugira icyo muzageraho abantu bafite icyizere ariko byagiye bibaho abantu bagatinda ati ntabwo tuzi rero icyo bihatse muri make ya Brian ndashaka kugira ngo mbwire abanyarwanda batwumva
yuko icyo ihatse ari ukushyira pressure ari ukwishyira hamwe twebwe ingufu zacu tumaze kuzikonsolidatinga tuza ndabizi ko hari icyo tuzahindura ikigari hari kandi si kera ibintu bizahinduka kandi bihinduke mu mahoro twebwe uko tubishaka numva ruko nguko for now ndumva nabandekera aho ngaho ibibazo babajije ni byinshi tubitinzemo cyane wasanga turimo kuvugana n'umuntu umwe gusa murakoze ambassadeur jambo risiga ushobora gusubiza Brian mu Ruganda kuko ngiye sinabashaka gusubiza Fabian mu Giswahili ukavuga mu magambo make kuko musubije mu Kinyarwanda nibyo koko Ben Mugisha ashobora kumusobanurira ariko ubashije kuvuga n'abaganda ubabo abanyayuganda bakakumva bakumva igisubizo cyacu murakoze cyane umwe barenye umwe baredara brother Brian inkwaniriza nyo ku press conference icyo kusokera wewe barenye kujya mu press conference ikibuzo cyo cyazenga kiri clear nyo wambuziza ku plan B ndoza wasose na plan B ki plan B eno eyinza okuleta ate mitawa na ngeri ya yatukirira Rwanda mu 1994 sitegede nti plan B tetwina plan B eyinza okuleta mitawa na nge ya 1994 sitegede oba waliwo plan B nze sitegede naye nga plan B eno je nabulide na Mugisha nga jidda kwera naye nga agamba plan B sitegede plan B eno je mugamba fe tuli mu group eno ya bridge builders tuli mu tesaganya tuli mu program ya dialogue the program ya dialogue tesobola okuleta mtawana enjeri ja 1994 situation si tegede nyo simanyi oba maybe oyinza okudamu ugunde ekibuzo kyo naye nga plan B nze jemanyi ye plan ya dialogue ye dialogue kwega waliwo plan esoka okukyusa government yona oba kukyusa entegeka yona ebe election kubanga Rwanda erimu government ya democratic governance nge muri publicani perspective kati bobango ina kukyusa government oba kukyusa leadership oyina kuyisa mu election ekidako obosobola n'okuyisa mu dialogue kye bayita mu Kinyarwanda imishyikirano bwebanga biganye abanyarwanda basobola okusalawo nti fe biganye tugenda kukora protest ekyo nakyo kisoboka abanyarwanda basobola kugamba nti bino byonna bya tapu ya election evuddeko tulemye tapu ya imishyikirano naye tulemye tudda ku ya kusatu tu protest maybe kati yayo nayo bwebanga ngeremye kati bayinza okugamba nti ffe tugenda mu liyokuna tugenda kati mu wo kati wo ye yatusa ye ya 94 ndoza gye obadde ogamba kati efe yo tetunaba kutuuka yo kubanga tukyali ku demandinga gundi dialogue tetunatuuka eyo simanyi maybe bijja kutuuka naye kati wetuli tuli kugundi ku demandinga dialogue kati yawo nze fenga nga bridge abanti tetunaba ku exhausting cho tuchakola pressure kati yawo ndoza ambassador ndajimana yabagambye twatandise nga tuli 35 groups zili mu political parties na civil society organizations
kati tutuse ku 39 siku ganti namba ye matalinga no naye nga olaba nti abana Rwanda kati bona basituse kati abana Rwanda bona basituse ekintu wachagara baagala kati obuyinza budde mu bana Rwanda kati enjeri je tuli mu republic nga Uganda bweri nga Kenya bweri tetuli mu kingship kakati awa abana Rwanda be banasarawo bwe bangabanga baraba abana Rwanda fetu we are ambassadors baba na Rwanda to zino organizations zizona zina abana Rwanda bayitiri numbers nene no mu Rwanda we bari to nabanti tuli wa ntituli wabweru wa Rwanda kati anti fe tuli presenting abana Rwanda babweru never tuli presenting abana Rwanda tuina representatives banji nyo mu Rwanda kati tuina enteseganya of course what tebayinza kudda kiberage we tuli na fe tukorana bali no tebasobola okweraga naye nga we bali naye ekisera kijja kutuuka ndoza President Kagame ne group ye balaventi ekino kisukiride batuite tutese bwanga tebagize abanyarwanda bebanasara uko bajja kusala uko kikike banakola hoba protest oba bagende ku ngai we ye kenyine uje abikora mu wizara PF in 1990 ne echo nacho kisobora kutuka abantu abanyarwanda bebajja kusala ku naye kati wetuli Plan B jo wado gamba. Nze siji tegede plan B yafe kati yetuli. Tuli na plan B tuchari ku dialogue. Kati chintu tuante abana Rwanda bayi nza kubanga bali tired kwe gamba. Barude nga bali nze. Chichi abana Rwanda bali maja kututusa kuchi. Te wali yo limit abantu bamanyi nti kujja government ebade mu buyinza emyaka 2 mu mukaga si kintu changu RPF ya entrenching itself in Rwanda so far elimu ame elimu mu police ye ina buli kintu tona ye ina economy ye ina buli kintu tona kati gwe tombulira nti abantu abatana tula wamu nti begate wamu bateke entegekanya wamu tebasobola kujja ku obuyinza naye byetulimu ye meeting yo yasoka mu May ye meeting yetwamara mu weekend eno kati oraba nti ebintu tubikoze tugenda tugenda tubinyweza kulaba nti abana Rwanda basobora kutula wamu ne bakiriziganya nti ebi governance eri mu Rwanda eba balemeseza embera sinungi ebyo bintu biri mu international press biri uona abana Rwanda bari ready naye tap sizona ziri na kugenda nga bwe tusobora mwebale nyo mwebale dalo kumpuli. Zandoza nkuzemu brother wange Brian. Urakoze cyane ambasada Charlotte Mukankusi. Ndabona ibibazo